Kukwokera kwa gahindura kiri nyibiganiro nanjye musubiza ko ntaganira n'ingari. Naho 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 ye. Ihuriro nyarwanda nyamigawe nyamamare bose iraganje. Intwaro yacu ni demokarasi iganye bitaro ritavangura. Nimucyo twigobotorikera vuba niduteze igihugu n'ubwitange. Nibiriye mu iteme nihurukira mu igabano n'abago zikumye nambara ubumwe. Naje gusanga ariko buzatuzanira amahoro ahoraho. Ihuriro nyarwanda nyamigawe nyamamare bose iraganje. Intwaro yacu ni Ikanye bitaro ritavangura Nimucyo twigobotorikera vuba Niduteze igihugu n'ubwitange Mpagurukire rero nkabivuga Ngo turandure umuco wo gucinya inkoro Twubake umuco wo koroherana Twe buri wese kwishyira akizana Maze twubakire ku bwiyunge Muri demokarasi izira amacenga Nyamamare bose iraganje Intwaro yacu ni demokarasi Ikanye bitaro ritavangura Nimucyo twigobotorikera vuba Niduteze igihugu n'ubwitange U Rwanda rwubatswe n'inyabutatu Yavuze tuzi utarese gatwa Tuzarubanamo n'amananiza N'amahanga abone ko twuzuzanya Nyamamare bose iraganje Intwaro yacu ni demokarasi Ikanye bitaro ritavangura Nimucyo twigobotorikera vuba Niduteze igihugu n'ubwitange Dufite byinshi duhuriyeho Turi muri mbuto zidutandukanya Gusa menye ko nunda babara Tubabazane na mbere kirimo Maze twubakire ku bwiyunge Muri demokarasi Ihuriro nyarwanda nyamigawe nyamamare bose iraganje Intwaro yacu ni demokarasi Ikanye bitaro ritavangura Nimucyo twigobotorikera vuba Niduteze igihugu n'ubwitange Rukiba singa gusa singowe nabigize intego Rugaragara hana ni ingimbi nikundira amahoro Ihuriro nyarwanda nyamigawe nyamamare bose iraganje Intwaro yacu ni Ikanye bitaro ritavangura Nimucyo twigobotorikera vuba Niduteze igihugu n'ubwitange Ndi Rusarikana makuza zisobitse inkeragutabara ya Kanyandekwe Ndi rudasubirana inkubito rutonoreshereza kurinda Iyo mparanira amahoro sinishinga amagambo Banyarwanda, Abanyarwandakazi, inshuti za radio itahuka turabashuhuje tubanje kubiseguraho kubera ko ikigano cy'ejo kimero mu y'abaturage tutabashije kukibagezaho habaye ingorane za tekinike ariko uyu munsi tariki 28 z'ukwa 9 2020 ikiganiro cyanyu twari twabateguriye ejo ku cyumweru turakibagezaho uyu munsi kuwa mbere tariki 28 z'ukwa 9 kazi rero tuti za radio itahuka mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nyine ni kabage Medwari muri kumwe ubategurira ikiganiro cy'imibereho mibi y'abaturage akanakibagezaho uyu munsi tariki ya 28 z'ukwa 9 twabateguriye ikiganiro kigira kiti ngo umuyobozi wa gereza ya Gicumbi afunzwe azira gutabariza abagororwa bafite imirire mibi ni inkuru twavanye muri bwiza ko mugire ngo inkuru turayisesengura mu kanya ariko hari n'indi nkuru turibagezeho inkuru ibyerekeye ibibazo by'amacumbi muri Butare nako ibibazo by'ibibanza muri Butare abaturage b'Butare barategekwa barimo gutegeka kubaka amataje kandi nta bushobozi bafite rero Gatete arasa naho agarutse muri gahunda ya leta nyine yo kuza kureba ko yagira icyaramura ibutare ariko ibutare leta yarahasenye hahinduka ibihuru ubu ngubu nyine baragerageza gushaka kuhazura ariko ntabwo bikunda kuko ibibazo bihari ni byinshi cyane iyo ni ingingo ya kabiri ingingo ya gatatu turareba ibibazo by'uburezi aho minisitiri w'uburezi witwa ngo Uwamariya Valentine
yavuze ngo amashuri niyongera gutangira ngo nta mwana uzicarana n'undi. Turi bwibaze niba uriya mudamu uriya munyacyubahiro utegeka Minisiteri y'uburezi niba azi ibibazo by'uburezi afite ku meza muri iki gihe cya COVID 19. Turi ubisuzume rero. Ingingo yacu ya mbere y'uyu munsi turareba ikibazo cy'umuyobozi wa gereza ufunzwe azira ko yatabarije abagororwa ngo barwaye amaguru, ngo barwaye amaguru abandi barasonza cyane kubera ko nyine kubera ibibazo bya COVID ngo ntibakibona abantu babasura. Muri buka amabarwa reka nze mbasomere inkuru yose nkuko Bwiza com yayanditse. Ni inkuru irenteresa cyane kandi ibi bintu byabaye kuri uyu umuyobozi wa gereza ya Gicumbi wafunzwe kubera ko yatabarije abantu biraduhishurira ibintu byinshi cyane kuri buriya butegetsi. Reka tubanze dushake iyi nkuru tuyisome. Tuyisome inkuru yo yanditswe na Nukwezi com. Nukwezi kwayanditse, Nukwezi Mbabare ntagari Bwiza com, Nukwezi kwayanditse. Inkuru yanditswe ivuga ngo umuyobozi wa gereza wa Gicumbi arafunze nyuma yo gutabariza abagororwa bafite imirire mibi. Ni inkuru yo muri Ukwezi com, ntabwo ari muri Bwiza com. Mbabare bo, inkuru rero iragira iti umuyobozi wa gereza ya Gicumbi ya Burunga Innocent amaze iminsi afunzwe nyuma yuko yuko hasakaye amakuru yuko ari we watabarije imfungwa n'abagororwa bafite ibibazo by'imirire mibi. Nyamara byaravugurujwe n'ubuyobozi bukuru bw'urwego rw'amagereza mu Rwanda LCS. Mu minsi mike ishize ubuyobozi bwa Diyosezi Gatolika ya Byumba bwanditse ibaruwa busaba abapadiri batandukanye muri iyi diyosezi ndetse n'abakristo kwitanga hakaboneka inkunga y'ibiribwa birimo indagara, isukari na sosoma kugira ngo bagoboke imfungwa n'abagororwa bo muri gereza ya Byumba bafite ikibazo cy'imirire mibi. Muri ibaruwa Musenyeri Nzakamwita ati muri iki gihe isi yose iba ihanganye n'icyorezo cya coronavirus, dukomeje kugezwaho imibare y'imfungwa n'abagororwa bafite ikibazo cy'imibereho kubera ko ababagemuriraga bazitiwe n'ingamba zo kwirinda ikwirakwiza rya coronavirus. Mu by'umwihariko gereza ya Gicumbi yatugejejeho ikibazo cy'abagororwa bafite indwara zikomoka ku mirire mibi, abafite indwara zidakira nka sida na diyabeti n'abageze mu zabukuru. Iyo barwaye irahanga ariko irimo murabyumva. Iyo barwaye yanditse Musenyeri yanditse ku itariki yanditse ku itariki ya 29 2008. Ubwo ibirimo murabyumvise. Reka tumanuke rero, tumanuke dukomeze. Amaze Musenyeri amaze kwandika ibarwa, Leta y'u Rwanda yakozwe n'isoni kuko ituwe ibikora ihisha ukuri, ihisha inzara, ihisha amarorerwa, yica rubozo ribera mu magereza, ihisha ibibazo byinshi cyane, ibibazo by'ubukene, ibibazo byinshi cyane bagenda babihisha. Bagize isoni ko muri za gereza za Leta harimo abantu bashonje, babyimbye amaguru, batagira kivurira, barimo gusabiriza ibiryo hanze mu baturage kugira ngo bajye gufasha abantu bari mu munyururu, bari muri gereza bagombye kuba bafashwa na Leta. Urumva ni igisebo gikomeye cyane. Ibarwa rimaze gusohoka ngo nyuma yuko ibarwa igiye hanze, ibarwa ya Musenyeri igiye hanze ikanakwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga, urwego rw'amagereza mu Rwanda RCS rwahise rubyamagana, ruvuga ko rugenerwa ingengo y'imari yo gutunga imfungwa n'abagororwa kandi ikaba itaragabanutse. Ikindi ngo guhagarika gusura ntibyabujije ko abafite ababo bafunzwe babohereza amafaranga kuri mobile money niko babyita mu Cyongereza. Mu itangazo ryashyizweho umukono n'ubuyobozi bukuru bw'uru rwego ngo CG Rwigamba George yavuze ko abagororwa bitaweho uko bikwiye, ko bavuzwa kandi abafite uburwayi bakitabwaho by'umwihariko. Iyo barwa nayo irahari. Ibarwa ivuguruza ya Musenyeri yo yanditswe nta tariki bashyizeho. Bo
noneho rero dukomeze nyuma yuko urwego rushinzwe rushinzwe abagororwa n'imfungwa ruvuguruje nyine aya makuru ya Musenyeri bibasiye diyosezi ya Byumba byagaragaraga ngo byagaragaraga ko yabeshye donko basaga nkaho bigaragaye ko Musenyeri yabeshye ko ari ibintu yihaye kwandika atafite aho bivanye asa nkaho ashaka gusiga igihugu ko kitabasha nta bushobozi gifite bwo kwita ku bagororwa ngo byaga ko yabeshye ngo nyamara amakuru yaje kumenyekana nuko yakoraga ubuvugizi nyuma yo gusabwa inkunga y'ubuyobozi bwa gereza ya Byumba ibaruwa ngo twabashije ubu n'ukwezi kubivuga ngo ibaruwa twabashije kubonera kopi ubwo nabo nabanditse inkuru bitwa ukwezi ngo yanditswe n'umuyobozi wa gereza ya Byumba tariki ya 19/6/2020 yari igenewe itorero rya ADPR Ibyumba irasa niyari yandikiwe andi matorero arimo diyosezi gatolika ya Byumba iyo barwa rero rekanye basomere ngo Rwanda Correctional Service ubwo ni n'umuyobozi nyine wa gereza ya Gicumbi uryandika ngo Gicumbi prison prison ya Gicumbi ngo bwana muyobozi wa ADPR Byumba ubwo ninde uyandika reka mushake hasi mbanze mabwire ubyandika ni Inosa ya Burunga uriya wafunzwe umuyobozi wa gereza ya Gicumbi arandikira bwana umuyobozi wa ADPR Byumba impamvu gusaba inkunga y'abanyantege nke ibarwa yo kuri 19/6/2020 ngo bwana muyobozi ngo mbandikiye iyi baruwa ngira ngo basabe ko mwadutera inkunga y'inyongera funguro y'abagororwa b'abanyantege nke n'abandi bagize ikibazo cyo kubyimba amaguru kubera imirire mibi ibi bikaba byarakomotse ku ngaruka y'icyorezo cya COVID-19 kuko abagororwa n'imfungwa badasurwa cya kabiri bwana muyobozi muramutse mutuboneye sosoma indagara n'isukari twabasha kuzahura abo banyantege nkeya mugira amahoro Inosa ya Burunga umuyobozi wa gereza ya Gicumbi murumva ko umuyobozi wa leta nako umuyobozi wa gereza ya Byumba cyangwa se ya Gicumbi nkuko bivuga niwe ubwe wasabye inkunga y'ibiribwa ngo sosoma isukari ngo n'indagara zo kugaburira bari abantu ngo babane inyantege nkeya ngo babyimbye amaguru babasaza barwaye indwara runaka kugira ngo babashe kubazahura murumva ko ni umukozi wa leta vete ni leta yasabye imfashanyo ariko ibarwe maze kugenda Musenyeri nawe icyo yakoze nawe nuko buriya bufasha bwasabwe amadini nawe yasabye abakristo nyine gufasha kubera ko nawe yari yabisabwe gereza abayobora gereza baramusabye ko nawe ajya gusaba abakristo ko nyine bateratiranya bagakusanya utuntu ibiribwa byo gufasha bari abantu bari muri gereza bamerewe nabo urumva rero ko Musenyeri wa Byumba nta kosa yakoze bamwatse ubufasha nawe yakubufasha kugira ngo nyine abakristo kugira ngo abashe gusubiza nyine ibisubizo abashe gukemura ikibazo yabajijwe n'umukuru wa gereza ubwo rero murumva ko uyu muntu ufunzwe biragaragara ko azize iki kintu ibarwa yanditse kubera ko leta ruriya rwego rukuru rushinzwe nyine abagororwa n'imfungwa banyomoje ibarwa ya Musenyeri Nzakamwita wa Byumba batazi neza ahubwo ko ari umuyobozi wa gereza wari wasabye ubufasha bakekaga ko wenda ari uriya Musenyeri Nzakamwita ari byo yahimbye ari gushaka gusebya leta cyangwa gusebya ntuza urumva rero ko bariya bago leta ubwo yaguye mu mutego mu by'ukuri akaba rezo mpamvu rero ubona bafunze uriya mukuru wa gereza umuyobozi wa gereza y'Ibyumba kubera buriya bufasha yakiye abanyururu cyangwa se abagororwa bafite ibibazo
bashonje bafite ibazo by'imirire mibi bakaba ngo baratumbye amaguru bamerewe nabi cyane muri gereza ya Gicumbi. Ariko ingiki rero kiratwereka iki iki kintu cyagombye kuduhishurira ibintu byinshi. Iki kintu kiraduhishira ko leta ihora ihishira ibintu, hari ibintu byinshi leta ihishira kugira ngo wenda bya bintu byo kushaka ngo kwihesha agaciro ikabishira, kandi ari ibintu bizwi n'abantu bose ikabishira kugira ngo bitajya hanze bakabeshya no gutekinika mfite. Mwumva ko niba bahishiriye ko abanyururu bashonje batumbye amaguru ibi birasa na bya bindi bajyaga uriya ministre wa Minagri uriya mudamu utegeka Minagri nawe ajyaga avuga ngo mu Rwanda ntanze ari hari ngo ikibazo ngo ni ngo n'abantu ngo abaturage bafite imyumvire yo hasi ngo batazi guteka. Wumva ni kimwe n'ibi ngibi, abantu barashonje barimo gusuhuka, ariko umuyobozi wo hejuru muri ministeri ati ibiryo birahari rwose n'abantu binjije abaturage badafite ngo bafite imyumvire yo hasi batazi guteka ibiribwa. Birasa n'ibi ngibi, guhishira ko abantu bashonje abantu bari gusuhuka kubera inzara. Icyo ni icyambere. Ntabwo wumva ko ibintu bahisha ni byinshi cyane, abarwaye amavunja, abatabasha kugura mitiweli, abagize bate, abarimo gutotezwa, abarimo gukorerwa iyicarubozo. Muzi neza ko iriya miryango mpuzamahanga ishinzwe uburenganzira bwa muntu buri mwaka ihora itanika u Rwanda kubera ibibi bariya bategetsi b'u Rwanda bakorera abantu bari muri prison, babafungira ubusa kubera ko ngo ari inzererezi, ni abakene, ni abana batagira ababarira bari mu muhanda bakayoragura bakagenda bakashyira mu munyururu nako bakajya kubafungira kwa bakavuga nayo hose mu buryo busa nkaho ari abantu banyabyaha, bafungwa nkaho ari abantu bakoze ibyaha kandi bazira ko ari abakene gusa, kandi muri iyo minyururu yabo bakagenda bakabaraza hanze bakarwarira inda bakabura amazi yo gukaraba ntibagaburirwe. Ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu bibi cyane byose, ariko leta igagerageza kubihishira. Umuntu uramutse ushatse kubivuga ibyo bintu bagufunga kandi biba ari ukuri. Murebe na ikindi bajya bahishira ibingi bakore uyu umukuru wa gereza wa Yabyumba bisa nibyo bakoreye karasi byo byose bisa nibyo bakoreye icyuma ku cyuma nta kindi yakoze usibye kuvuga ngo abantu basenyewe agafata mikoro ye na kamera akajya kubashakaho barimo kunyagirwa mu bihuru imvura ibanyagira kubera ko basenyewe baryamye aho ngaho mu ntoki mu bihuru cyangwa se mu matongo yabo baryamye munsi y'amabati bagize gute biyorosha urukoma akabyerekana ayo marerwa akayerekana barangiza bakamufunga. Urumva ko ibi bintu bikorewe umuntu uyu muntu wo muri gereza ya Byumba gukubera ko yavuze ko abantu babyimbye amaguru bakaba bashonje abatabariza ngo babashakire ibiryo babagaburire akaba aricyo gituye bamufunga. Ni kimwe na biriya bafungiye icyuma uriya munyamakuru utoza icyuma nta birasa na biriya birukanye karasira ni kimwe nawe uriya bamwirukanye byarangiye kuko umuntu yavuze ibintu biriho abona kandi n'abantu bose bazi ariko akabifungirwa. Mu Rwanda rero bagira ngo bafite politiki mbi, ikintu kirahari abantu basenyewe barara ngaho barararaguza barashonje imvura abanyagira mu binonko ni leta yabasenyeye abantu bose barabibona ariko nta muntu wemere kubivuga. Ni ukuvuga ngo bya bindi ngo nugushirira muri Nyagasani, mushirire muri Nyagasani mubibone mutumbe muturike, ariko hatagira utinyuka kuvuga icyo kintu mwabonye mwese murakizi, ariko hatagira utinyuka kukivuga. Ahubwo ikintu umuntu yanabaza ko tubona abaturage benshi bagiye basenyerwa bakavugira imbere za kamera bakabivuga bagatabaza kuri za YouTube tujye tubabona bariya bahawe ibiryo bikeya za kivugiza nayo hose bakabyanga bakabitera n'ishoti bakabyanga bakavuga ko bashonje leta ibasondeka abantu bose basenyewe batanga ubuhamya mwatubwira niba bari abantu bakiriho. Rero mbona umukuru twabaha abantu bari mu Rwanda b'abanyamakuru baharanira uburenganzira bwa muntu n'abandi benshi bakunda ukuri kandi barwanya akarengane bazagende baturebere niba ari abantu batandukanye abagore abagabo bagiye batanga ubuhamya bw'akarengane ko basenyewe bambuwe ibyabo batishyurwa bahawe ibiryo bikeya bahawe leta yabambuye ibintu nk'ibyo byose. Abo bantu mudushake niba abantu bakiriho bashobora kuba barabajimije kuko iyo bamubonye bashobora kuba ngo barapfuye byararangiye batakiriho bazagende bashake batubwire abantu bakiriho kubera ko niba umuntu agiye gutabariza abanyururu bagahita bamufunga ako kanya mu buryo buri faragara nk'ubu ngubu nta yindi mpamvu igaragara
umuntu waje gutabariza abantu basenye bakamufunga ubuze ukuri kundi kwa karengane kari mu Rwanda bari bose n'abakarasira bose n'abandi bose bagahita bamwirukana ku kazi ni ibintu biteye ubwoba abanyarwanda tuzabagote rero ikintu umuntu yavuga nuko aka karengane ntabwo kagomba gukomeza gutya hagomba kugira igikorwa kugira ngo tubone ubutegetsi buzima nibura bwemerera abantu kuvuga ibiriho ko umuntu uvuze ngo nyirugo yapfuye ntabwo ari umwishi ariko mu Rwanda uravuga ikintu kiriho kibonwa n'abantu bose akarengane kariho kagaragara bakaba baragufunze cyangwa uburi birengero barakwishe bakwirukanye ku kazi ibintu nk'ibyo ibi nakarengane ibi rwose nakarengane gakomeje nukwerekana ko Rwanda ari inguma y'igitugu iteye ubwoba ikiri umuntu yabibutsa murabona hari ntandukire gato hari inkuru yatambutse ejo bundi ahantu ngo bajya kuvurira abantu barwaye covid ubu bisa nk'aho hari ibitaro babahurizamo abagore baratabaza bavuga bati abantu bagiye barwaye bagombye gufungirwa ahantu heza muri kondisiyo nziza ariko aho abantu leta iri kubafungira nako iri ijya kubavurira ntago ari kubafunga ijya kubavurira covid hameze nk'ibitaro bati amazi muri toilette ntamanuka bikazamuka ntibimanuke icyo nicyo kibazo cyabaho ahantu leta ijyanye abantu barwaye bagomba kwitabwaho hagomba kuba isuku bakabavura none bagiye kuvana izindi ndwara aho batanajyanye bagiye barwaye covid 19 ariko bagiye kuvana izindi ndwara kuko barituma amazi ntamanuke ibyo birimo mwarabyumvise hariya bati baraduha ibiryo amakote yaboze amandazi barama amakote hari amakote ngo yaboze amasambusa yaboze baba ati turara tugerekeranya ngaha turi benshi cyane turara tugerekeranye ibiryo ntibabiduhera igihe ibiryo bagombye kuduha mu gitondo bazibutuzera saa cyenda urumva rero leta y'u Rwanda ntakigenda ejo bundi baravuga bati noneho ubu ngubu ibyo kuvurira abantu covid kubavurira muri ziriya santere tubajyanamo bivuyeho tubavurira imuhira kubera iki kubera ko ansete haba hari ibibazo byinshi batabasha gukemura kubwo ibyo bibazo byaramenyekanye yuko aho abantu babajyana hari umwanda toilette amazi atamanuka hari imirire mibi batucitse bagize gute ibyo byose leta kubera ko itabashije kubikemura kandi yenda yumvaga bizagumya gusakuza hirya no hino baravuga ati okay none reka tureke kubavurira abarwaye covid reka tubajyane mu ngo iwabo tube tubavurira iwabo muhira batagumye kudutesha umutwe baza kuvuga ibibazo biri aho hari twabajyanye twabakusanyirije kubavurira urumva ko ni ibibazo bikomeye cyane rero ingingo nyirangiza ni ibintu biteye ubwoba kugira ubutegetsi nk'ubu ngubu bubuza abantu kuvuga ibintu biriho kandi bitwereka ko leta iduhisha byinshi ntabwo biriya byo mu maprizo ntabwo aribyo byonyine hari ibintu byinshi cyane baduhisha ngira ngo abantu bajyaga bahakana ko u Rwanda rutekinika ubu ngubu barabibonye noneho abintore kugira ngo leta ubwayo umukozi wa leta yandika avuga muri prizo hari ibibazo leta ibinyomoze itabanje no kumenya ko iyo baruwa yasohotse ibinyomoze leta y'inyomoza ubwayo nirangiza umuntu namufunga gusa ibyo baduhisha noneho bingana iki bindi tutajya tubona ni byinshi cyane reka ndekere aho ngaho rero abantu kuri nkomeje inyigo gatoya nyine mwumva ko abantu bajya bavuga bati iriya leta y'u Rwanda ishingiye ku kinyoma n'ubutegetsi bushingiye ku kinyoma kubeshya gutekinika ibintu byose nibyo duhora tuvuga ahantu abantu b'intore bakije gutegetsa ntibabyumva ntibajya babyemera ariko ni ibintu bigaragara ko leta ishingiye ku kinyoma igezaho itekinika ibintu nka biriya abantu barwaye bati ntibarwaye abantu bashonje bati nta ushonje uhari ni ikibazo gikomeye cyane ikindi rero umuntu yavuga kuri reka tujye ku nyungu yacu ya kabiri daboro ubwo mba duko naza ubwo nawe ni mu ijambo nyungu yacu ya kabiri turareba ikibazo cya ibutare hari ikibazo gikomeye cyane kiriya kibazo cya Butare cy'uko leta ya Kagame yasenye umujyi wa Butare kandi ikabikora ku bushake ibyo ni ibintu bizwi na bose kuko twagikunze kunenga leta y'u Rwanda tuvuga tuti amajyambere muvuga ibikorwa mukora ibikorwa remezo ibyo bita amajyambere mubisanga i Kigali gusa icyaro cyarasenyutse ibyo kuvuga ngo icyaro cyarasenyutse turabibona mu kanya muri inkuru igiye gukurikiraho icyaro cyarasenyutse noneho nkuko twabivugaga tuti amajyambere meza ni amajyambere asaranganijwe amajyambere we yazana i Kigali nibyo ariko no mu mpande zose z'igihugu amajyambere ahagere
noneho u Rwanda ruzamukire rimwe. Imishinga ya leta igera ahantu hose u Rwanda ruzamukire rimwe, aho kugira ngo ubone umujyi ukubuye ufite ama etage, ariko mu giturage ibintu byaratikiye, imihanda yaracitse, ibintu byose icyaro cyaratikiye cyarasubiye inyuma. Nicyo kintu cyabaye rero, nicyo kintu cyabaye, ndetse bihinduka ikinego gikomeye kuri leta y'u Rwanda, kuko baravuga bati okay, mwe murategeka Kigali, mureke durenge Kigali, dutambuke Kigali, tunyaruke gatoya, tujye hanze ya Kigali turebe ibihari. None wababwira utyo bakabura icyo bagusubiza, kubera ko babazi neza ko icyaro cyatindahaye, kubera ko baragisenye kandi bagisenye babishaka. Tugiye mujya wa Butare, muzi neza yuko baraje baravuga bati ngo muri 2014 babwira abantu bati mwubake inzu ama etage. Muzi kera ukuntu amaduka yo mu Rwanda yari yubatse, hari abitaga mu cyarabu i Butare, baraje bavuga ati mwubake amazu ya etage, utayibasha agende. Ati tubabaha uko bagomba kubaka, bati utayibasha nyine turafunga. Abanyabutare bibananiye icyarabu baragifunga, amazu yose amaduka yose barayafunga, hahinduka ibihuru, hahinduka ibihunyira, abantu bakajya ngo bajya kuhanyara abandi bakahituma. Butare ihinduka ibihuru pe, hinduka ibihuru rwose. Byaje no guhumira ku mirari, aho nyine kaminuza bayivaniye Butare bakayijyana i Kigali. Urumva ko ni ibintu bakoze basa nkaho bashaka gusenya kubaka Kigali, amfite basanga ko wenda kapitali ibiri mu cyaro byose byimuka, amafaranga yose ava mu cyaro akazi Kigali, kugira ngo Kigali ikure yihuta, iwe umujyi wihuta cyane. Babikoze auditima cyangwa se basenye icyaro kugira ngo Kigali zamuke. Numva ko abacururizaga mu byaro bavuyeyo bajya i Kigali, kubera ko nyine babashyiragaho kondisiyo mbi cyane. Bo noneho rero aho leta ya Kagame igira ibibazo by'uko nyine bayinenga ko yazamuye icyaro, ariko yazamuye Kigali, imishinga yose bayishyira i Kigali, icyaro kikaba cyarasenyutse. Muzi neza ko hari abantu mbabarire, ashobora kuba muri Singapore, ngire ngo bahaye ikiraka cyo kubigira, nabyo byatwa amafaranga menshi, gufata abanyamahanga ukabaha ikiraka inyigo ngo baje kugukorera inyigo y'ukuntu ngo u Rwanda ngo rwakubaka imijyi yunganira Kigali. Ibyo ntabwo ari abanyarwanda babikoze, bafashe amadolari ishyano ryose bayaha abo bantu muri Singapore ngo baze kubibigira. Ibyo ntabwo ayo mafaranga yapfuye ubusa, ntibyagoba iyo barazamuye icyaro kera, u Rwanda rwose rukazamukira rimwe, iriya mijyi yose mitoya ntisenyuke. Ibyo ntabwo byari ngombwa. Bo noneho ari kurumva ko impamvu bakoze ibyo bintu ni uko bumvise ko bakoze amakosa adaboro, basubiye rero i Butare bati turashaka ko abanyabutare mwishyira hamwe murebe ukuntu mwazahura. Butare yabaye itongo, yabaye ibihuru, murebe ukuntu mwayubaka n'iki byose. Ariko abanyabutare bakabwira ati ariko mwebwe ni mwakoze amakosa, leta niyo yakoze amakosa, kubera ko twe twaricururizaga ducuruza i Butare mu maduka asanzwe yacu ya kera atari ama etage, twaracuruzaga tukariha imisoro ya leta. Kandi iyo muturekera ntimudufungire imyaka itatu, twari kuba tubaza kubona amafaranga menshi, ahubwo tukabona kubaka ayo mayetaje kubera ko twakoze. Ariko kudufungira imyaka itatu byaradutindahaje, na leta ihomba imisoro, natwe ntitwagira icyo twunguka, ntabwo twabasha kubaka za etaje. Urumva ari icyo kibazo, urumva rero ko ibyo proposition babahaye yarabananiye. Noneho ejo bundi rero reka nshakire inkuru ya ambasaderi Gatete. Ambasaderi Gatete ajya i Butare kuko ni ikibazo kibahangayikishije. Kandi icyo nababwira nuko muri uko buriya muri kuriya gushaka kubaka Kigali yonyine hari amakosa yakoze, kubera ko urabona baravuze bati Nyungwe barashaka kugira ko haba ahantu hari site turistike, abantu bashobora gukora turisime muri Nyungwe. Ariko ntabwo ushobora kugera muri Nyungwe utanyuze i Butare. Tekereza rero uvuye i Kigali, abavuga ngo bahakubuye, uramanutse usanze Gitarama ntakigenda. Noneho ugeze i Butare usanga ni ibihuru gusa, ibihuru, inzu zajemo ibihunyira, habaye ibihuru n'iki byose. Urahatambutse ugikomeza ujya i Nyungwe, ukomeza ujya i Cyangugu, iyo ngiye muri Nyungwe. Urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane, urumva ko strategic. Donc kubona bavuga ngo barashaka gukora ubukerarugendo iyo Nyungwe, kandi bazi neza ko Ubutare bayisenye, buriya kugira ngo bashake kugira ngo wenda bayizamure, ni ukubera ko bazi neza yuko ari ibintu bibakoze isoni
kubona umuji nkuri ya wahoze umuji ushushye urimo universite urimo abanyabwenge ube gushushye umeze neza barawuhinduye ibihuru bakawusenya ukahinduka bega amazu akazamwe ibihunyira ndetse mu nkuru ikurikira murabona ko namazu ya leta ngo haramazu ya leta 16 atagira abantu bayabamo muri mu mujyo butare nayo yaje mu bihunyira babuze icyo bakoresha amazu ya leta kandi amazu meza akenshi waravuga na amazu y'abakoroni amazu meza cyane ariko kubera ko ubutare nyine yapfuye subiye inyuma nayo mazu yabuze abantu bayacumbikamo babuze icyo bayakoresha umva rero ko hari ibintu byinshi bakora ugasanga nyine bizasa nkaho bisa nkaho nyine nuza planification ya itameze neza igena migambi ryabo ritameze neza reka mbasomere rero inkuru ngo Ministre Gatete yasabye abafite ibibanza mu cyarabu kubyubaka cyangwa bakabyamburwa ibi ngibi turabisobanura gatoya ni turangiza ingingo mu byerekeye iyi nkuru iravuga ngo ministre w'ibikorwa remezo ambassadeur Gatete Karaveri yasabye ko abafite ibibanza mu mujyi wa Huye ahazwi nko mu cyarabu babyubaka vuba kuko hashize igihe kirekire bahawe ibyangombwa batabikora bakabyamburwa bigahabwa abandi babibyaza umusaruro mu byumve neza kiri kintu gikomeye cyane mu byerekeye yuhindura ku mategeko mu byerekeye kubaha uburenganzira bw'umutungo w'umuntu nkuko biri mu iteko nshinga mwumve ibi bintu mu byumve neza cyane ngo hazwi nk'umbyara ngo bubake ibyo bibanza ngo vuba kuko hashize igihe kirekire bahawe ibyangombwa batabikora bakabyamburwa bigahabwa abandi babyaza umusa umuntu akamburwa ibintu bye bigahabwa undi ibintu byawe bwite bakabikwamura bakabihabwa undi bakabiha undi bo kindi ngo yabivuze kuri iki cyumweru tariki ya 27 z'ukwa 9/2022 ubwo yari mu karere ka Huye mu gikorwa cyo gusura ibikorwa remezo bitandukanye harebwa ibyakozwe n'ibisigaye ndetse n'ibizakorwa mu bihe biri imbere hamwe muho yasuye ni mu cyarabu ahantu hamaze igihe kirenga imyaka 10 ikibazo cyaho kivugwa kuko bamwe mu bafite ibibanza bananiwe kubyubaka ku buryo ubu ari mu bigunda n'amatongo mu byumve neza mbere FPR taraza mbere wenda mbere ya 2000 na niba hashize imyaka 10 urumva ngo hashize imyaka 10 ari ibigunda umva ko mbere y'imyaka 10 ibutare hari hashyushye abantu bikorera bacuruza nkuko ahantu hose bacuruza none habaye ibigunda leta iravuga ko ngo mu cyarabu hari amaduka bacuruza ibutare hashyushye ngo hahindutse ibigunda n'amatongo mu byumve neza kubera iki kubera ko leta yafunze bo ngo ministre Gatete ati mu cyarabu hamaze igihe kirekire cyane bafite ibibanza bigera kuri 11 twakomeje kubasaba kubyubaka ndetse n'akarere kabahaye ibyangombwa kandi babimaranye igihe ubu ni ukugira ngo dukore ibishoboka byose turebe niba badashoboye kubyubaka bihabwe abandi ariko ntihagume kumera uko hameze kuko dushaka ko uyu mujyi wacu utungana umujyi wacu barawusenye uhinduka amatongo n'ibigunda ngo none ngo ni umujyi wacu utungana umuyobozi w'akarere ka Huye se butege bo reka none nkomeze hasi ngo ministre aravuga ngo amategeko ateganya ko iyo ufite ubutaka kandi utabasha kububyaza umusaruro cyane kuko cyane ko ari mu mujyi ngo iyo ufite ubutaka ariko iyo kububyaza umusaruro cyane ko ari mu mujyi icyo gihe hakurikizwa amategeko ubutaka bugahabwa abashaka kububyaza umusaruro nibyo twaganiriye kandi nibyo tugiye kugishaho inama mu bijyanye n'amategeko uko byakorwa ha murumva rero ahangaha inkuru umushatse yayerekera ahangaha berekanye andi mazu muri Butare amazu ngo agera kuri 16 amazu ya leta amazu meza amavira ngo nayo yabaye igunda yabuze abantu bayafata akarere ngo karemo kwiga ukuntu amazu kaza yagenze urumva ko leta nayo ubwayo ifite ibibazo ifite amazu irimo gutera ibibazo abacuruzi ariko nayo ubwayo ifite ibibazo by'amazu itabasha kuvugurura ngo aturwe yabuze abayajyamo kubera ko nyine akarere kataye agaciro karakebye karatindahaye donc ibintu byarapfuye urumva ko ibyo abaturage b'abaprivé bafite na leta ubwayo irabifite ariko reka
reka dusubire kuri ari amagambo ya Gatete avuga ngo amategeko ateganya ko iyo umaranye ikibanza cyawe ubutaka imyaka 3 utabyaza umusaruro ngo ubutaka bwawe ngo buhabwa undi. Ibyo bintu bisobanuye kibanyarwanda banyarwanda kaza mutekereze wowe ufite ubutaka bwawe wanguze amafaranga menshi bira bibanza byo mu mugi bishobora ko bifite agaciro kama amafaranga amamiliyoni cyane cyane ko harimo n'inzu n'amaduka urumva ko baramutse bakwimye mu buryo bw'ukurikije amategeko wabona amamiliyoni menshi cyane ariko leta ikaza kuvuga ngo nuramuka imaze imyaka ngo umaze imyaka runaka ngo utabikoresha ngo mutahubatse ko leta igutegeka ngo bazahabwa undi ikintu cyawe gifite agaciro kama miliyoni waguze ufite ibyangombwa ufite fagitire ngo bazagifata bagihe undi uwo muntu bazagiha undi ninde mwumve leta yacu ahigeze ariko ibi bintu byose leta yarabisasiye nagiye mbona kenshi ibintu bikorwa ibutare ntagari gutare bikorwa gusa muzi ko n'umujyi wa Kigali bikorwa abantu bakaza bavuga ati mu kibanza cyane utacyubaka bakaguha iminsi n'utabacyubatse tuzakikwamura tuyihundi kandi iki kibanza gifite amamiliyoni menshi uwo muntu ushaka kubaka ikibanza cyawe niba gishyiriye yaje mukaganira bamukoherereje akaza mukaganira mu gacirikanya akaguha igiciro akaguha amafaranga akurikije igiciro cy'ibibanza igiciro kiri ku isoko uko ibibanza bigura ubu ngubu kuki bagomba kukwambura ibyawe bakabihundi uwo muntu bashaka kubiha niba bikeneye yaje mukavugana ukamugurisha kubera iki angaho ni ikibazo gihe ese iyo babimuhaye bamuhera ubuntu iyo bakwambuye ikibanza cyawe ngo amategeko ngo y'u Rwanda avuga ko ngo iyo umaze amategeko ngo y'ubutaka ngo iyo umaze igihe runaka ubutaka bwawe utabukoresha ngo icyo leta yagusabye turabireba mu kanya ngo barakikwambura bakagiha undi urumva bakwambura ikibanza cyo mu mujyi kirimo iduka bakakikwambura kuri zero bakakikwambura bakagihundi bakakimuhera ubuntu urumva ibyo ntibishoboka urumva nuko kwambura ibyawe bakabigurisha undi muntu ngo aha rero reka dusubire inyuma gato tujye mu byerekeye itegeko ry'ubutaka kuko niho ibintu byose bipfira nabonye nababwiye ko bari abantu abanyarwanda abanyarwanda bararangaye abanyarwanda bararangaye ntabwo bakurikira ibibakorerwa ngo babyiteho barebe amakosa cyangwa se amategeko leta bashyiriraho ngo bavuge aya mategeko azadukoraho mu misiri imbere baraza gusa bakabatumira bakagenda basamye bakajya mu ngando bagakoma amashyi bakagira gute bakabyina bakagira indahiro tugira izandahiro za FPR bakarahira ngo bazagira bate ariko ntabwo bita kureba ibintu FPR imitego ibatega amategeko ibashyiriraho ko ari amategeko azabacuza ibyabo amategeko azabakenesha bagenda basabye gusa ejo wundi bashyizeho amategeko mu mujyi ngo kwambura ya ngo y'imisoro ku mitungo itimukanwa ubona abantu barahaguruka barahagarara bamwe bajya kurega mu manza ngo ibibanza byabo biragiye ngo imisoro irabahenda ibiki byose ariko bashyiraho itegeko ry'ubutaka ntawigeze arirwanya nitwe twenye twarirwanye turi mu mahanga ntabwo bigeze barirwanya itegeko riraza ribambura ibintu byose ni umutego ukomeye ntibagezeho bimenya ngo bahaguruke barirwanye iyo tegeko rihave kuko niryo ribambura ibintu byose ariko bakagera kure bararira iki nibahame hamwe babambura ibyabo kubera ko bashyigikiye ingoma ibakandamiza bakigiye amategeko mabi abashyirirwaho ibyo byose ayo mategeko yose bagiye bashyira baraza bakabyina bagakoma mu mashyi bakagenda bikoreye ibiseke basingiza FPR nuko bayiha amaturo bayiha imisanzu cyane ryose buri gihe ariko amategeko yabashyiriyeho azabacuza ibintu byabo abambure ibintu byabo mureka tujye mu itegeko ry'ubutaka rero itegeko ry'ubutaka rivuga ngo itegeko ry'ubutaka ryo muri 2013 rivuga ko ubutaka bwose kuri teritwari y'u Rwanda ari ubwa leta kuko iryo tegeko rivuga ko uburenganzira bw'ikirenga leta niyo ifite uburenganzira bw'ikirenga ku butaka bwose muri kuri teritwari y'u Rwanda iyo ni article ya gatatu yo mu itegeko ry'ubutaka ni ukuvuga ko abaturage b'u Rwanda bose nta vangura ririmo ahangaha nta muhutu nta mututsi ntaki bose baba bambuwe ubutaka bwabo hatitawe kureba uko babubonye ni ukuvuga ngo wabuguze wa kera umuntu wagiye wenda guhakwaye ibwami akabona ubutaka undi akabuhabwa n'ababyeyi be bakabumuraga undi akabugura bufite fagitire undi akabona nk'ingurane undi akabuhabwa n'iki byose abo bose bamuriwe ubutaka bwose buhinduka ubwa leta article ya gatatu niko ivuga leta niyo ifite uburenganzira bw'ikirenga ku butaka bw'abaturage ku butaka bwose bwo kuri teritwari y'u Rwanda ngo abaturage babutunga mu buryo bw'ubukode iyo ni article ya gatatu
umuturage wo mu Rwanda atunga ubutaka mu buryo bw'ubukode iyo na article ya 5 ngire ngo bo noneho article ya inde article ya 17 ikavuga ko imyaka y'ubukode ngo iri hagati y'imyaka 3 n'imyaka 99 noneho rero article ikomeye cyane abantu batazi kandi bakoraho ivuga ko iyo umaze imyaka 3 ubutaka bwawe utabubyaza umusaruro ukabumara imyaka 3 leta ifite uburenganzira bwo kukwambura mu byumve neza angaha ndabona abanyabutare ngo babahaye ngo babahaye ngo amezi 6 ntabwo ari imyaka 3 babahaye none batangiye kubambura ibyabo ngo bashaka kubambura bakabiga abandi itegeko ryo ryavuga ko ari imyaka 3 abibutare ngo babahaye amezi 6 bo dongo umaranye ubutaka kuko byumvikane neza ubutaka ntago ari ubwawe ni intizanyo ya leta wowe umunyarwanda wese arasembera mu butaka bwahoza rubwe bwari ubwawe leta arabukwambuye wowe ubutunga mu buryo bw'ubukode noneho urasembera mu kintu cyahoza ari cyawe noneho rero ubwo butaka rero leta yagutije uramutse umaranye imyaka 3 utabubyaza umusaruro leta ngo ishobora kubukwambura iyo na article ya 52 article ya 58 mu gika cya 5 ivuga ko igihe ufite ubutaka wati leta yatuje ubutaka nyine umuturage adakurikiza ibiri mu masezerano y'ubukode ngo na article ya 58 gice cya 5 udakurikije amasezerano nyine ari mu bukode ngo leta nabwo irabukwambura no kuvuga ngo niba leta yarakubwiye ngo hari ahantu hazaturwa ukahahinga babukwambura niba yakubwo ivuga kubwiti ubaka etaje 3 hari ahantu hagenewe kubaka etaje 3 wowe ukakubaka etaje imwe nabwo bashatse bawukwambura kubera ko uhakoreye uhakoze ibikorwa leta itateganyije itakubwiye ndashaka nuko rero leta igutegeka icyo ukora muri ubwo butaka nubwo ubwita ko ari ubwawe ahangaha rero ni ikibazo gikomeye murabona ko leta yateze umutego abanyarwanda muri itegeko ry'ubutaka anazo mpamvu mvuga ko twese abanyarwanda bose bakwiye guhaguruka bakarirwanya niyo leta yishyize buriya tegeko ry'ubutaka bakayirwanya bakayivanaho kuko ni umutego yabateze cyane itegeko ry'ubutaka ntabwo abanyarwanda barirwanyije wenda ngo bijye mu nteko barisese cyangwa se ingingo zibambura ubutaka bwabo izo ngingo wenda bazisese bazivanemo wenda basige ingingo nzima ariko izo ngingo ziracyarimo kandi nabibutsa ko itegeko nshinga muri article ya 34 ngira ngo hari ingingo ivuga ko umutungo w'umuntu ntavogerwa umutungo w'umuntu ku giti cyangwa afatanyije n'abandi ntavogerwa numva article ya 34 none leta iraje ikwambuye ibyawe mufate umuntu uri ibutare wacuruje kuva kera afite iduka cyangwa se Gitarama cyangwa se Kigali afite iduka ahantu ari mu mujyi n'ahantu hafite agaciro nibyo bintu yakozemo ni ibintu bifite agaciro bakaza kubwira ngo zamura itare 3 n'utazamura ibintu byawe turabikwambura tubihe undi umva ni umutungo wawe bakujyanye amamiliyoni menshi cyane urumva rero ni ugukomeretsa itegeko nshinga byo kuvuga ngo barakwambura ibyawe ikindi ni rya tegeko ry'ubutaka ni mutego ukomeye cyane kubera ko rivuga ko igihe nyine ibyo bakutegetse atari byo ukoze cyangwa se iriya myaka bakubwira ngo kora iki ngiki n'utagikora turakikwambura n'umara imyaka 3 ikibanza cyawe utacyubatse cyangwa ameza ngo utacyubatse turakikwambura tugihunde ibyo bintu abantu benshi bari totomba bakavuga ngo ntibishoboka ngo rwose ngo ibi bintu ntago bibaho ntibikurikire mubanze murwanye itegeko ry'ubutaka muri rwanye riveho na leta yarishyizeho mu irwanya iveho kuko igihe cyose iyo leta ikiriho n'ariya amategeko yashyizeho yo kwambura abanyarwanda ibintu byabo bizahoraho na hariya bavuga bati mubona abantu baranduriwe imyaka hirya no hino leta igirandura imyaka y'abaturage murabizi ni iriya tegeko ribitera ni ukuvuga ngo nukora mu butaka leta yagutije kuko ntabwo ari ubwawe buriya butaka iriya sambu nukoramo icyo leta idashaka izaguha izabukwambura zakwambura ubutaka bwawe cyangwa se ibyo wakoze baje babiranura imyaka yawe wahinzemo baze bayiranure kubera ko niba bagutegetse guhinga ibigori ugahinga ibishyimbo basaza ibishyimbo babiranure se tu ubutaka ntabwo ari ubwawe ugomba gukora icyo leta igutegeka kuko niyo igutiza ubutaka ubwo urebye byose murabona ko iyi mitego yose iri mu itegeko ry'ubutaka abo bantu rero bitotomba ngo babambuye ibibanza babambuye amazu ngo babategetse kubaka ngo imisoro yabaye miremire byagenze bitya na bitya ntibakwiye kwitotomba nibacishe makeya
kuko niba baremeye ko ryategeko ry'ubutaka rihajya rikemerwa ntibarirwanye nibemere n'ingaruka zaryo. Icyo ni ikintu cyumvikana neza. Niba bumva bashaka kurwana ku mitungo yabo, kurwana ku butaka bwabo, ku mazu yabo, ku buryo nta muntu uzaza kuvogera ibintu byabo, nibafate ibyangombwa byose, bafate ibishoboka byose, bakore ibishoboka byose barwanye iriya leta ihave. Ari amategeko, iriya tegeko ry'ubutaka riseswe, noneho hazaza indi leta irisese. Kandi muzi neza ko nkatwe ihuriro nyarwanda ririya tegeko ry'ubutaka rwose ntabwo turyemera na gatoya, tugomba kuzarisesa byanze bikunze. Tuzakora uko duhure ku buryo riseswa, kubera ko ni ikintu bashyizeho kugira ngo bashimute bambura abantu ibintu byabo. Ngo amategeko y'ubutaka aravuga ngo nutubaka ngo itaje atungura barakwambura ibyawe, ngo amategeko y'ubutaka aravuga ngo nuhinga ngo ibijumba bagutegetse guhinga ibigori imyaka ye barayirandura, cyangwa ngo nudahinga numara imyaka itatu niwana narwaye ukamugara ukamara imyaka itatu udahinze ubutaka bwawe ngo bazaza bakwambure ngo babuhundi. Ibyo bintu mubimenye neza, mubanze murwanye itegeko ry'ubutaka, murwanye leta yarishyizeho, noneho hazaze leta nzima ivaneho ryo tegeko ry'ubutaka, abantu abanyarwanda bose bagire uburenganzira busesuye ku mitungo yabo, ku butaka bwayo. Naho ubundi iyo leta gihari, igihe ryo tegeko ry'ubutaka rigihari, mwebwe nimushikame, mushenguke, mushire imbere, mushire muri Kristo, nta komeza bigenza. Naho ubundi nta kindi, nubwo namahitamo nabiri, no kurwanya leta nariya tegeko ry'ubutaka rikajyana nayo, cyangwa se mukagumya mukamburwa ibyanyu urusorongo, bakajya baza kwambura ibyawe, inzu yawe, icyumba, isambu yawe, ikibanza cyawe bakacyamura bakagihundi ngo cyakunaniye kucyubaka. Urumva rero amahitamo arumvikana, abanyarwanda bagomba gushikama nyine bakarwanya buriya butegetsi. Noneho rero ahangaha ikindi nababwira nuko nkurikije icyo nababwiraga gusa nuko reka abanyarwanda ndakazi mukurikira radio itahuka, mujye mumenya ko uko ibintu bimeze uko ntabwo ariko bizamera ejo, kubera ko ibintu twarabyize turabisuzuma tureba akarengane abanyarwanda bakorerwa. Tumaze igihe kirekire mu buhungiro, twabonye igihe gihagije cyo kubisuzuma no kubijyaho inama. Twasanze rero iki kintu cyitwa itegeko ry'ubutaka ari ikintu kigomba kuvaho. Urabona ko nicyo giteza imiborogo ahantu hose, abantu barasenyerwa ngo ubutaka ni ubwa leta, kandi ubutaka warabwiguriye uraza uriyubakira ngo ubutaka ni ubwa leta, bakagusenyera baragira bate, umva baramburwa ibyabo. Ngo itegeko ry'ubutaka riravuga ngo nutakora gutya ngo bazakwimura ku ngufu, ngo ibyawe babihundi. Ibi bintu ni ibintu bigomba kuvaho bikarangira. Reka mbabwire muri make ya ikintu twebwe duteganya mu ihuriro nyarwanda kubyerekeye ibi bintu by'itegeko ry'ubutaka n'umusoro w'ubutaka. Ibintu duteganya gukora turamutse tugeze nyine mu gihe twaramuka tubonye umwanya, tubonye amahirwe yo kuba twavugira abanyarwanda, tukajya nko mu nteko, tukajya mu buyobozi, ku buryo ijwi ryacu ryumvikana. Hari ibintu twebwe tugamije, kandi tukaba twabasaba ko muzabidufashamo kugira ngo ibintu tubigereho. Ikintu kiduhangayikishije cya mbere, ikintu tugamije cya mbere, ni ugusubiza kuri iki kibazo nyine cy'ubutaka n'umusoro w'ubutaka n'iteko ry'ubutaka. Ni ugusubiza abanyarwanda bose uburenganzira busesuye ku butaka bwabo. Icyo ni cyo cya mbere, uburenganzira busesuye ku butaka bwacyo. Ni ukuvuga ngo niya kintu cyitwa itegeko ry'ubutaka cyangwa abaturage ubutaka bwabo bugahinduka ubwa leta, bakavuga ngo abanyarwanda ngo batunga ubutaka mu buryo bw'ubukode, ubutaka ni ubwa leta ariko babutunga mu buryo bw'intizanyo. Noneho kubera ko ubutaka bubaye intizanyo, leta ikajya igomba gutegeka ushaka ngo ubaka ibingibi niwanga turabukwambura, hinga ibingibi niwanga turabukwambura, gira gutya niwanga turabukwambura, ubutaka ntabwo ari ubwawe. Icyo kintu kigomba kuzavaho, abanyarwanda bagasubirana uburenganzira nk'uko byahoze, bagasubirana uburenganzira busesuye ku butaka bwabo. Icyo ni ikintu cyumvikana kandi kigomba kugerwaho, ari uko nyine leta iriya leta ivuyeho nariya tegeko ry'ubutaka rigaseswa. Cyumvikane. Icya kabiri ni ugukuraho umusoro w'ubutaka ku butaka buhingwa n'ubwororerwaho. Ubwo ngiye ku ruhande wenda gatoya, ntabwo ari wenda ingingo yacu uyu munsi, ariko turateganya ko ubutaka buhingwaho n'ubwororerwaho bugomba gusonerwa umusoro w'ubutaka. Impamvu ni impungenge dufite yuko abahinzi n'aborozi bashobora bakennye b'intege nkeya, bashobora kunanirwa kuriha umusoro w'ubutaka bwabo. Kandi byaratangiye hamwe na hamwe, usanga
mu duce tumwe na tumwe umuntu agomba kugurisha gace kamwe kugira ngo asorera kandi akongera muri mwaka akajya gurisha gace k'ubutaka kugira ngo asorera kandi noneho abahinzi n'aborozi ubwo n'abaturage b'intege nkeya baramutse bananiwe gusorera ubutaka bwabo kwera ko ari abakene babwamurwa kubera iki kwera ko iyo ubananiwe gusorera umusoro wa leta utawusoze ugiyemo leta imyenda ugiyemo leta imyenda bisobanura ko ibyawe bitezwa cyamunara biragurishwa kugira ngo wishyure imyenda ya leta urumva ko umuturage arananiwe gusorera gusorera ubutaka bwe ubutaka bwe bwa yabwamburwa bugakizwa cyamunara bugafatwa n'ababasha kubusorera ubwo akaba avuyemo neza aragiye abahindutse inzererezi bagiye gusabiriza n'iki byose n'uworora ashobora kuza umuntu worora ifite inka ze ariko atabasha gusorera ubutaka bwe ubwo kwenda kugira ngo asorere ubutaka bwe akaba agomba kugurisha inka ebyiri cyangwa eshatu buri mwaka kugira ngo abashe gusorera ubutaka bwe hazashyira imyaka mike usanga zankazamushizeho n'ubutaka bwose bugende ahinduke umukene ahinduke nyine masikini wa mugani urumva ko kugira ngo rero abanyarwanda tubarinde icyo kintu cyuko abakene bashobora kunanirwa gusorera ibintu bya ubutaka bwabo bakabwamburwa bugafatwa n'abakize bashobora kubusorera nizo mpamvu tutifuza ko umusoro nako ubutaka buhingwaho n'ubworerwaho bwasorerwa toko bugomba kuba nta musoro ugomba kwakwa ku butaka buhingwaho n'ubworerwaho kugira ngo abaturage tubarinde icyo kintu cyo kwamburwa ibyabo kubera ko bananiwe kubisorera icyo ngicyo cyumvikane neza ikindi ikindi duteganya nuko umuntu aza umunyarwanda azahabwa rugari n'uburenganzira busesuye bwo guhinga icyo ashaka mu butaka bwe donko ni ukuvuga ngo niba hari ikintu niba ibigori ufite uruganda rw'ibigori cyangwa se rwa soya cyangwa rw'icyayi simbizi niba wumva ko ukeneye icyayi ukeneye umuceri ukeneye iki tanga igiciro gihagije tanga igiciro kirekire ku buryo abaturage bumva koko bazabyungukiramo niba guhingira ibigori bazabona amafaranga ariko ntabwo ugomba kukoreshaho umunwa w'imbunda ngo uvuge ngo ni muhinga ibigori ko mfite uruganda rw'ibigori ngo ni muhinga ibigori uruganda rwanjye rukeneye ibigori no ibyo ntibishoboka umuntu agomba gukora ikintu kimwungura nta muntu ugomba gukora icyo ategetswe ko umunyarwanda wese umuntu ku isi yose umuntu wese agomba gukora ikintu kimuzana inyungu nta muntu ugomba gutegekwa ibyo ahinga reka mbahe urugero rumwe na hantu hariya mu bireti muzi ko ibireti ari bya FPR bya uriya ishami rya Crystal Ventures ryitwa Horizon ariyo rifite uruganda rw'ibireti hari abaturage ngo bategekwaga guhinga ibireti ibyo n'abashakashatsi bo muri Canada babibonye babivumbuye noneho ngo abaturage bagategekwa guhinga ibireti ko ibireti ni bya FPR uruganda rwa FPR noneho bakababwira bati mudahinga ibireti tuzabambura amasambu tuzabambura ubutaka umuturage akagira ubwoba agahinga ibireti kugira ngo FPR itamwambura ubutaka ariko wagasobanura ati bantegeka guhinga ibireti ariko njyewe nkora ntimpinga ibireti mpumba kuko ndamutse mpinze ibirayi nabona amafaranga inshuro eshatu yayo mvana mu bireti urumva ko uwo muturage akora ahomba ahubwo akorera FPR urumva ko we yiyuha kuya ariko akorera FPR mu by'ukuri urumva rero ibyo ntabwo byagombye kubaho umuntu wese yagombye gukora ikintu kimuzamura ikintu kimufitiye inyungu niba ushaka ko mpinga soya mpa amafaranga ahagije nimbona mvanamo inyungu nzayiguhingira ariko bitari ibyo ngibyo nzahinga icyo nshaka wintegeka guhinga icyo nashaka nzakora icyo nshaka abantu rero bazahabwa uburenganzira bwo guhinga icyo bashaka ikibafitiye inyungu mu butaka bwabo voila ni ibintu bitatu reka iyi ngingo mbe nyirekeye aho ngaho ubwo rero ubwo ndamukije abategeze amatwi radio itahuka n'abakunzi bayo bose nawe ndakuramukije cyane nkaramutsa nshimira Madame Chantal na Serge ku buhanga bw'ibyuma hanyuma rero sinzi niba wambwira nkareka icyo mvuga wareba ingingo twanyuzemo noneho ukavuga niba zose wazikurikiye ugatanga ibitekerezo nta kibazo waba ugize neza ingingo ziriya ngingo ya mbere yo uriya muyobozi yaburanga Innocent birukanye bamuhora kare akamama nabyumvise hanyuma wari ugeze no kuri uri kurangiza kuri bya Ministre Gatete yagiye Butare cyangwa muri Huye ngo kuvuga ko bagomba kubaka uriya mujyi kubera ko ngo bakomeza usebye igihugu cyangwa bafite ibibanza bakanga kubyubaka bikaba bituma rero bitajyanye n'ishusho y'igihe igihugu kigezemo ubwo rero nshobora guhera ku cya mbere nkagira icyo mvugaho gatoya ya biriya bintu byabaye kuri ya mungo CSP ya Buranga no senti n'agahoma mu bundi
ariko byerekana ukuntu iri ya leta ikora yo guhisha nyine wabivuze neza cyane wabisobanuye yo guhisha ubukene yo kwiyemera kwishongora kuvuga ko nta bukene bafite bakanyumoza Musenyeri Nsakamwita Servilian kandi we byavuze ari ukuri kandi yarabifitiye yari yasabwe ntabwo ari byo yihaye ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugukunda kwibonekeza no kwerekana ko wakunda imbabare cyangwa imfungwa kurusha iki uretse ko n'ubundi ibyo yakoze ni byiza cyane ariko yari yabisabwe n'uwabisabye ndaceka atari nta kosa rihambaye yari yakoze gusa wenda agakosa yakoze nuko atabanje kubagisha inama ngo abazi bukuru ibukuru kandi bari kuhita bamubwira bati ntabwo ari byo ntabyo dukeneye twe turihagije twebwe turakize turi Singapore y'Afurika bigaragara rero ko ikinyoma yaracyerekanye cyariyerekanye biturutse kwa Musenyeri biturutse kuri ya mugabo CSP ya Buranga biturutse nuko abaturage kuko aba imfungwa cyangwa abagororwa bafite ibibazo kandi bikomeye kandi bitewe na none nuko coronavirus yatumye ibibazo byinshi bigaragara uti gute iriya coronavirus yatumye abantu bakena ku isi yose abantu barakenye hose ntabwo ari mu Rwanda gusa ni hose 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 ku isi yose nano mu Burayi no muri Amerika no muri Japan maze gusoma ko Japan yataye muri ekonomi yayo 28% kwijana byaramanutse by'ubukire cyangwa ugereranyije n'umwaka ushize na ibintu bihugu byinshi na byagiye bimanuka cyane hano muri European Union byamanutse amoyene 12 11 ku 12% kandi biracyamanuka bisobanura yuko rero ubu ahantu hose barakenye ntabwo za chiffre d'affaires zigenda zizamuka ntabwo ubukire buzamuka ntabwo inyungu zizamuka byarakenye noneho mu Rwanda bihumira ku mirari bigapfira ahambere bipfira nuko imfungwa abagororwa basurwa bakagemurirwa noneho rero coronavirus ije ntabwo byemewe gusura kubera kwanduzanya gutinya kwanduzanya ibyo birumvikana ariko noneho ubwo abakenye barakomeza barakena ariko nanone iki nakongeraho nuko leta yabonye amafaranga yo gufasha abantu bose batishoboye yo gufasha abakene n'imfungwa zirimo n'imfungwa n'abantu kimwe n'abandi bose kandi zifite n'uburenganzira bwemewe hanyuma bariya bagabo bamenye ubusambo amafaranga barayafata barayatwara aho niho icyatumye rero ubukene bwiyongera ariko noneho abagerageje kujya bafasha bariya abantu ku buryo yuriya mugabo ndanamushimira mvuga ngo sinarinzi ko mu Rwanda hari abantu babagira neza bameze kuriya uriya mugabo uriya ya Buranga Innocent wategeka prizo kuko abantu bunde bategeka prizo ni abantu babi bamenyereye guhutaza bamenyereye guhungeta bagwa nabi sinzi niba mujya mwumva ikiganiro cya muri isanga bajya bavuga umugabo witwa Gasembagara yakoze ibintu bibi abantu benshi bayoboye prizo bagiye bagwa abantu babagome niba batoragura abantu babagoma bakaba ari bo bashinga prizo niba babigisha bari muri prizo bagiye kuyobora ntabwo mbizi biratangaje ko uriya mugabo yari umuntu w'umunyampuhwe ubona abagorwa akamenya ko nabari abantu akavuga ati babyimbye amaguru ati bakeneye ni nawe wabivuze bakeneye sosoma bakeneye indagara bakeneye n'isukari n'utuntu tumutwe n'imyenda niwe wabanje kubisaba noneho abibwiye musenyeri nawe ati ibyo turabishaka abikora neza abwira abapadiri abwira abayoboke be ati mugerageze mufashe ku buryo ibyo bintu mu Rwanda rw'ubu kibirantangaje biranashimishije ariko kubona rero none ikintu none gikomeza ni ibyo uriya mugabo CG Rwigamba George yavuze byo nagahuma munwa ariko bijyanye neza n'ibyo iriya nyandiko yatanze ahita nyomoza ibyo musenyeri yavuze bijyanye neza n'ibyo imikorere ya kaga yo guhora avuga ngo Rwanda ngo ruteye imbere ni Singapore ibintu bihambaye ngo barifashije ibintu byose baburi iteka bi ari nka zahabu cyangwa ari nka diyama bishashagirana uru ntabwo ari byo mu kigihe cya coronavirus ntabwo ariko bimeze ku buryo rero biriya yavuze na kubeshya ni ikinyoma kandi cyarigaragaje kandi nabira bavuga nyine byo batanga umuntu yatanga gukoresha mobile money gufasha abantu none se nagashinyaguro niko nabyita nta kintu navuga ko nagashinyaguro
n'ugushinyagura ikiri nuko uriya mugabo uyobora Rwanda akunda kuvuga ngo baje bamuha amafaranga yego amafaranga ni meza uyashoboye kuyageza ku baturage ni meza kuko bashobora kwikorera ibyo bashaka kwikorera kwikena uko bishoboye ariko bipfira cyane nuko ari ayo mafaranga ntabwo agera ku muturage hasi iyo bamuhaye amafaranga naho no abagororwa cyangwa ntibakenye ubahaye ibiribwa ukabaha imyenda ukabaha udukoresho dushobotse duke dutoya nabo byabafasha cyane kurusha wenda ariya mafaranga kuko amafaranga ajya hejuru ariko ntabwo agera hasi niba ikibazo kivukira gikomeye cyane bavuze ngo bazanye amafaranga niba ari igihumbi ntabwo n'ijana rizagera ku baturage bo hasi ntabwo rizagerayo abo mu ntoki zo hejuru n'ibyegera byaba kaga n'abandi bose bazayatwara hanyuma usanga abaturage ntacyo babonye ariko ubundi amafaranga yafasha abaturage cyane kurusha ndahira n'ibyo bintu bikoresho bindi bo noneho ikintu navuga ndangiza ibyo mu Rwanda birashekeje kandi biteye n'agahinda ngiye muri mu bintu nyine by'ubu biriya by'ubugenzacyaha ubushinjacyaha RCS biriya byose bishinzwe nyine abagororwa abafungwa ibiki nabaza nti Marie Michel Umuhoza ari hehe yari muri Libya n'umuvugizi wa Libya niwe watubwiye yuko mutagatifu Kizito yiyahuye niwe ibyo bintu bizamuhama nk'uko Pilato Yesu yamuhamye nubwo atari wamwisha ariko byaramuhamye hanyuma kandi nabaza General Major Rwarakabije Paul kutamubona yidegembya ari kurya pansiyo ye ari hehe abo bose nabakoze mu bintu bijyana n'abagororwa ubwo rero nkaba navuga nti ibyo mu Rwanda ni akayubi nakumiro kandi mu Rwanda hafi ya bose ni imfungwa hafi ya bose nabitwa ngo baravuga rikijyana cyangwa n'ibikomerezwa nabo basigaye barabaye imfungwa na nyir'ubutaka n'abagiye ubutaka n'abagiye byose nawe asa n'imfungwa iriya leta rero iriya sisiteme bubatse barifungiranye ku buryo kugisohoka muri ya prizo bubatse bishobora kujya bigorana mu minsi imbere bishobora kugorana bikaba bisobanura isomo nakuramo nuko tugomba guhumuka ibi biri kuba kuri bariya bagororwa n'abandi banyarwanda bibabaho kwese dushyira hamwe dutekereze dushoze turebe ukuntu twakwibohora kuko nk'uko bakunze kwivuga ngo inkoni kubisa mukeba uyirenze urugo biri kuba kuri bariya bagororwa kandi ni bene wacu niba atari na bene wacu n'abaturanye n'abavandimwe ejo bundi bizaba byabaye kuri undi ku bantu bacu ku buryo rero twagombye kumenya yuko biratureba ibyo abanyarwanda bahora bavuga ngo tubimenye ariko bitugezeho ubu ni umuco mubi cyane utabana ahantu mu bindi bihugu nta nkunze kubona ntabwo ari byo wenda narangiza akantu navuga nuko biteye isoni n'agahinda ko abaturage bagomba kujya bagemurira abagororwa ntabwo ari byo umuntu wamaze gukatirwa ntabwo agemurirwa ntabwo agera gute hano nta aho nuye ntabwo ugemurira umuntuza umugororwa ahubwo niyo ngiye kumugemura ngiye no kumusura barambwira ngo ibyo ni ibiki byanyayo ku buryo barabwira bati sakeneye ibiki telefone ntayakeneye nashaka guterefona za telefone ujya umushyiriye ibiki ni imiti se azayibona iyo umushakaho iki biteye agahinda rero kubona no muri prizo abaturage bagomba gutunga leta ibyo leta yagombye gukora kandi ibona imisoro kandi ibona byose kuri iyo ngingo n'ubaraho nasubikira munyemereye na jya no kuri kwa gatete kavuga kuri butare gatoya nubwo yego kuri butare donc huye ibyo nagahoma munwa biteye isoni biteye n'agahinda kuko uretse ko butare gatete wabikoze aho ndamurenganya biriya bintu butare yishwe huye yishwe na kaga na sisiteme ye n'abambari bari kumwe uti gute kuko kuva muri 1994 ni Kagame wategekaga twumvikana ntabwo ari Bizimungu wategekaga ntabwo ari guverinoma ya Bizimungu yari Rome for Strongman yari Kagame hanyuma bakenesha nkana butare kubera ko niyo yari ndumva Professor Kamba ndabisobanuye neza cyane niyo yigisha abantu benshi bajijutse bazi ubwenge batumye wenda n'u Rwanda rubona ubwigenge cyangwa rugira gute batumye bakayibanda babaho batumye bagira gute yewe nazo na kibanda ziri hafi aho ngaho hanyuma rero bamaze gukenesha butare amashuri yose bayijyaniye Kigali za fakulte bazaniye Kigali hanyuma butare barayikenesha ariko wabisobanuye na neza utingo bashaka gutunganya nyungwe se uzageraho gute kuzaca ibutare ugaca no kugikongoro aho hose barakenesheje bizagenda gute hanyuma ibikorwa remezo amajyambere bahazanye nge ntayo nzi
uretse ya stade karabere gatete yavuze yerekana ni kibuga cy'indege nacyo cyazambye kandi cyari kimaze imyaka n'inyandiko gihari muri make nta bintu bihambaye bahakoze ahubwo barahakenesheje ariko nabwo ari butare yonyine u Rwanda rwose barukenesheje cyane cyane ama prefecture yose n'ibyaro byose bita kuri Kigali ariko na Kigali nayo nukubeshya ntabwo ari byo ni bishashagirana gusa urugero naguha wahoze uvuganye ngo duhumuke nuko umwe abisobanuraga neza cyane Dr. Himbara ntabwo cyandika cyane marezoma ariko yasobanura neza yigeze kwandika inyandiko yerekana ukuntu Kigali ifite abaturage bangana kuriya itagira station y'epuration amazi aturutse muri toilette abantu bavuye kwituma mbere yuko ajya muri Nyabarongo cyangwa ajya handi agomba kuba yatunganyijwe ibyo bintu kaga ntabyo yakoze kwirirwa rero atubwira ngo Kigali ashashagira nambi ifite ibi n'ibi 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 ntacyo bimaze ibyo n'ibyibanze ibintu by'ibanze rero ntabyo byabyo bikora na rimwe we akwiriye byo gushashagirana gusa no kwerekana ngo ibi ngibi ni zahabu ibi n'ibi n'ibi ni byiza turi abambere mu bi byose ariko ntacyo bimaze niba dusura abambere mu ngo kugira abagore benshi mu nteko umuturage yishwe n'inzara bari kumbwira mu nicyo 50 kugira ngo bamusuzume coronavirus ibyo bimaze iki muri make rero nuko bimeze Butare Huye yakeneshejwe na sisiteme ya Kagame babikora nkana none bari kubwira abantu ngo ni abafite ibyo bibanze uretse kwa bisobanuye bibimuzi usobanura ukuntu ngo imyaka itatu ibi n'ibi ngo ibibanze uko biteye ubutaka n'ubwande ibyo ngibyo nta nubwo mitindaho birumvikana turabibona byose ni ukugira ngo bijye mu gatsiko ikindi nuko bari abagabo baza bari bafite priorite zindi ntabwo bafite priorite z'abantu b'abayobozi bavuga bati tuje kuzamura igihugu bari baje gusahura no kwikwiza imitungo ibyo barabibonye na none ntibarahaga ariko basa n'aba nk'inka igiye kugushoka bamaze kunamuraho gakeya bamaze guhaga gufata ibondo none nibwo batangiye kwibuka Butare gusa ndavuga yuko nyine biriya bintu ninde uri responsable yabyo ni Kagame uti gute nta nubwo ari byakozwe byishwe na super minister James Musoni nawe icyo gihe yaravugaga ariko ijyana agize gute ashobora gukora ibyo ashaka no byakozwe na Kagame n'abaperefe be yari afite icyo gihe n'abaperefe ba governance ubita uko ushaka bari bazi Butare bayireba ikendera bayireba gahoro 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 none bari kubeshya ngo abantu bakagenda bakirwa bituma aho ngaho ngo muri ayo mazu kwa mazu ya leta ari 106 ntacyakora iri kosa ni byande iyo amazu ya leta atari gukora ufite perefe aho ngaho ufite burugumetre aho ngaho ufite uko babita bose aba meya yaba nde ufite nyumba 10 ufite abasirikare bajagata bose ikosa ni byande ayo mazu niyo ari kwishyiramo abantu kandi abantu bo gushyiramo ntibabuze abantu bo kuyakoreramo ntibabuze ibintu byo gukoreramo ntibibuze niyo byabura wabashyiramo ubuntu gushyiramo abantu bakaturamo ku buntu ariko kugira ngo inzu zidasenyuka kuko inzu itababwamo n'abantu batabamo irasenyuka byo birazwi nta buhanga burimo kugira ngo umuntu abimenye ikindi nakongeraho nuko ntabwo se mbaduko gatoya ahantu hari activity economique haragitivite ekonomike hashobora kuboneka inzu ziriya nziza z'amakadasitire z'urwego rwa gikoroni 106 zabuze abantu bazituramo zigahinduka ibihuru ahantu haragitivite ekonomike hari akazi abantu bakora bakeneye ahantu batura ibyo birashoboka nsubiza icyo kibazo igisubizo ndagifite rwose nicyo bita gahimano uko yagiye gutaburura mbonye umutwari nabyo yakoraga Butare bari kuyihima bari kuyikenesha bari kwihimura kubo ngo basanze bafite umujinya mwinshi cyane umujinya w'umurandura nzuzi nicyo cyatumye anayo mazu banga kuhara abantu bashobora kuyajyamo ubundi ayo mazu ntiyari kubura icyo akora ntibyari kubura icyo akora abaporoseri ntibari kuyabamo se abantu bajutse bakora aho ngaho bagorona ntibari kuyabamo se abapeteni ntibari kuyabamo se ushobora no kuyaguriza abo bantu bakaba bajye bishyura makeya aho kugira ngo bishyure umurengera ikindi noneho wenda nakomeza gukora muri make yagiye cyo gisubizo mfite yuko babikoze ntana ariko harimo n'ubujiji n'ubuswa ariko na bya gahimano kubahima babikoze bira bahimana guhima abantu none niba babyibutse ariko bari
ni amakosa ya burega amakosa ya bamwe atangiye kujya abikubitaho nkuko wahoze ubivuga uti abanyamakuru cyangwa abantu bamwe batangiye kujya babivuga nabireba babonye ibyo birabyo muri baryahe abaturage baravuga nubwo abantu bavuga ngo ni baravuga ibyo bakoze ibyo bashoboye wenda n'ibindi wahoze uvuga uti ese abaturage ngo mwabonye babambura ubutaka muraceceka byagenze gute aho ngabo urabarenganya ko ngo byavuzwe n'abari hanze bo mu gihugu se bavuge gute kandi uvuze bahita bamuturitsa bamurasira umugenzi w'imbere bakamwica reba bakagira gute ugusubonye abaturage babonye Kizito bamwishe uragira ngo we Kizito si umunyapolitiki Kizito si umusirikare Kizito si yari afite imbunda cyangwa yari afite Kizito ntabwo azi kumasha Kizito nta kintu yakoraga kibi wavuga ngo gihungabanya leta umuturage akabona baramwisha uragira ngo umuturage bazakora iki kandi umuturage avuga ati Kizito ni mwene wabo ni uwo mu gatsiko Kizito mu minsi yashize ari uwo mu gatsiko none baramwisha karegeye baramwisha igwigara baramwisha kandi akaba baramwisha abo bose ntaho bakwita ngo naho mu gatsiko ubwo umuturage wundi uragira ngo azakora iki muri make babambura ayo mazu bayambura na kubutaka babambura ibyangombwa babambura ibintu byose nkuko abari muri Kigali bose abacuruzi bari muri Kigali uhere no ku sinabona uko mbita bose ba Mironko ba Rwigara ba bande yande bose baruzi muri Kigali cyangwa mu Rwanda bose barabakinishije urashaka kumbwira ko batari bafite imbaraga urashaka kumbwira ko abatari bafite abana bafite amaboko ariko babonye ukuntu bamwe bagenda babakindura abandi bahunga ubusa umuntu wabonye ntuza ari guhunga Rujugiro uragira ngo we ntatekereza akavuga ati eh mbese nuko bimeze agacisha make ikintu noneho narambuga wenda kugira ngo ntanambirana bari kuvuga ngo niwubake ibibanza uzi ukuntu babwiraga Makuza Bertin ngo niyubake yarubatse bigenda neza biratungana arahirwa abona n'abakodesha byagenze gute nyuma yaho ubona umwe Rwigara asinapol yari afite ibibanza arabiburanira arabitsindira yari afite inzu yubatse nziza cyane ikomeye barayisenya bikubita hasi ubwo se ababireba cyangwa wihuye wabibonaga urashaka kumbwira ko we yatekereje iki ugera avuze ati ntabwo nubaka ubyo niho udufaranga n'ifite ahubwo reka ndebe uko nadujisha cyangwa ndikora indi mishinga cyangwa nigire mu buhinzi cyangwa nigire mu bworozi cyangwa njye kwiyungurira ingurube ariko ibi mbishingutsemo kuko na Nyirangarama yagiye agahunga Kigali ndakeka ari uko bimeze iriya sisiteme ihari ni sisiteme no seroma ni mafia ariko ni sisiteme iri y'ingome cyane ku buryo n'abaturage bamaze kuyibona ahubwo bayadabutaho cyane ariko iritangiye ahubwo kujya yisenya kandi ndakeka imaze kwiyambika ubusa imaze kugaragara ntawe kiduhisha mu bukire bwo barabubonye ariko ubukire ntabwo ari ukora byose ntabwo ari byo ukora byose sisiteme imaze imyaka 20 hafi ni ngahe n'itandatu n'irindwi ikora kuriya byanze bikunze igomba guhirima izahirima ni kwitegereza cyane ibibera muri Belarus twibuka neza ibyabaye kwa Mubarak njya kubona paralele yabyo kuko ni abagore bari kugenda barwana abagabo sinzi iyo bari niba bafunze n'ugize ko ntabwo mbizi ariko ni abagore bari kurwana bari guhangana bari gufungwa bari gukubitwa nabiriya ni iyi sisiteme ya kabiri rero kuko yamaze guhemukira abantu hafi ya bose abo bazanye abo bahasanze ababizeye abatanze amaraso yabo abagize gute n'abaturage ubu ngubu wari uri kuvuga ngo bahinga ibireti cyangwa bahinga ibiki bazi neza ko ari bibi ntacyo bibamariye bibashonjesha badashobora kujya kubica ngo ikigoro gitunduzuka kirya ibirayi urya imishogoro ibiki urya ibintu byishushaga kujya ikintu byaho ibishyimbo n'imishogoro n'ibirayi n'imishogoro okay nakomeza birivume iwacu dushinga ibirayi iwacu twiza ibirayi ku gikongoro iwacu tweza ibirayi ushobora kurya imishogoro y'ibi ibirayi upfa kuyiteka neza kuko utayitetse neza ni ishobora kuba toxic ariko ushobora kurya imishogoro y'ibirayi yes ariko turabihinga iwacu tweza ibirayi duhinga ibirayi ntabwo ari byiza cyane nk'ibyo mu Ruhengeri ariko twezaga ibirayi twebwe twajyanaga ibirayi Butare burya ibirayi bya Butare University ya Butare yajyaga ibirayi byo ku gikongoro iwacu ntabwo bihambaye cyane nk'ibyo mu nzango uko biri kose imishogoro y'ibirayi iraribwa gusa veterineri cyangwa agoronome ashobora kukubwira ati ntabwo ari byiza
kuko hari ibintu byinshi twaryaga bitemewe bitari byo, twahekenyaga nk'imyumbati hari iki byose twarabiryaga, ariko bashobora kubwira bati ntabwo ari byo, ibi ntabwo ari normal, ntabwo ari byo, kuko twanyweraga ku muheha twese tugasangira umuheha umwe, twarabikoze n'ibyo byose, hari byinshi twakoraga, ariko muri makeya ibyo byo guhinga mu giturage cy'iwacu ibyo ndabizi cyane, na kuko narabihingaga, hari ibihaza, hari ibiyode, hari byinshi umuntu ashobora guhinga, uretse ko wenda uri mpero kuri veterinari aragronome, hari byinshi ushobora kubuza cyangwa ubizi ukundi, ariko twe twahingaga gakondo bya giturage, ubwo ibintu byaracitse ntibinakibaho, ndi kuvuga ndakeka abantu benshi batazi n'ibyo ari byo, ariko icyo nshaka kuvuga ni uko nyine ibyo byose batwambuye ubushobozi bwose bwose bwo kubaho, bwo kuba wakwitunga, bwo kwigira, bwo kuba wabaho uri umukene, ariko ukabaho uri umuntu ufite uburenganzira bwose barabutwambuye, ikaba ariyo mpamvu rero nyamukuru y'uko iriya leta igomba kuvaho, kandi ababishaka tugafatanya ikavaho, noneho tugasigarana nk'uko kera bajyaga bavuga bati nubwo dukenya ariko twigenga, tugize gute, ibyo birashoboka rwose, hari abantu bashobora kubaho bakenye kandi bakabaho neza, na hano abantu benshi baba bikeneye badakize, ariko akaba afite uburenganzira bwe busesuye, n'ahandi birashoboka, no muri Afurika henshi birashoboka, nk'uko mbona impunzi nyinshi ziri hano mu Burayi hariya Moriya, impunzi zituruka hehe? Muri Botswana se ndabona abantu b'impunzi babaho, hari ibihugu muri Afurika bitatanga bitajya biproduce impunzi na rimwe, ku buryo rero n'ibindi rero birashoboka, hari ibintu byinshi bishoboka abanyarwanda twishyiramo ko bidashoboka, twagombye rero kwiga tukamenya ko tuzabikora, twabikora iriya leta yo nta kindi ishigaje, igomba kuvaho nta bindi, ibi n'amasezerano n'imishyikirano izaba niyo izavaho exit, nta kindi nampagarira aho ngaho. Urakoze Baduko, njye mpamagarira abantu bariya abantu nyine basimpatiza FPR, ariko yabakorera amategeko nk'ariya ntibayaje, se ubwo ni afite ni abantu bo ku ruhande rw'intore, kuko urabona abantu bakize bafite ibyo batunze i Kigali, mu mujyi wa Kigali ibyo bibanza n'ibiki byose byinshi cyane, naho hose ni abantu akenshi baba bari ku ruhande rwa FPR bayishyigikiye n'iki byose, ariko urabona ko igenda ibambura ibintu byabo buhoro buhoro ikoresheje ariya amategeko y'ubutaka yishyiraho, rero niyo nabwiraga nabo nibahumura amaso bareba ukuntu basunika, kubera ko igihe cyose FPR gihari abanyarwanda bazabonye batakaza ibintu byabo, kuko amategeko yarabisasiye, FPR yakoreza amategeko abisasira ku buryo ikwambura ibintu, ikakwambura ibyawe, ikavuga ngo reba hariya amategeko ateganya ibi n'ibi n'ibi n'ibi, washaka ko bashobora no kuza bakavuga bati kwiyenza kwa niba utuye ahantu heza, ikibazo cy'abantu bagishaka bakomeye, bashobora kuza bakavuga batangatu ugomba kuba etaje nke, urumva wazibona batoya gira esheshatu zakunana bakakikwambura, urumva bakuru uko bashoboye ku buryo bakunaniza ku buryo ikibanza cyawe kigenda. Kandi njyewe hari abantu Mbaduko batubwiye ko abantu bagenda muri ubwo buryo bwo gutera abantu ubwoba, bakazana ibintu by'amapla y'umujyi kandi ya fake, atariyo byumve neza, noneho bakaza ukabona barazindutse bambaye amakositimu n'ibiki byose n'ingofero zindi z'abakozi bubaka n'ibiki byose, ariko abantu baseke noneho ariko basa neza, bakazana amapla ukagira ngo naya leta, bakaza bakakomanga iwawe, bakaza bakubwira ati hari ibintu bigiye kubakwa ahangaha, ahangaha utuye umuhanda uzanyura ahangaha, ahangaha hazubakwa sale de cinema, hari cyangwa se bazubaka inzu y'amaetaje atanu, ati twatuje kukubwira ko uramutse ubishoboye wayubaka iprangiyi, dore ahangaha utuye hazubakwa ikintu kimeze gutya, sare wenda yo kureberamo filime, cyangwa se hazubakwa farumasi imeze gutya na gutya, niba wumva uzabishobora nta kibazo, dore iprangiyi turagiye, uzaduterefone tubwire, niba biba bikunaniye ubwo ni ukugurisha ukagenda, urabyumva neza, ubwo abantu bashaka kugura ibyawe urumva, kandi baje bakubeshya ukagira ngo ni leta yaje, barangiza bakaza bakavuga ati wewe gurisha, dore abantu bagatangira kugira ubwoba, bagatangira kugurisha kandi ari ibintu bya fake, urumva rero ko biriya bintu byabo bazanye byo gutegeka abantu ngo bubake mu isambu ya mu kibazo cyagomba kubaka ibintu bimeze gutya na gutya na gutya, niba ngo turi kwirukanamo ni ibintu by'ubujura bikomeye cyane, ariko niba se ushaka kubyubaka wampa amafaranga ahuye n'ibyanjye nkagenda nkareba nijye, kuki ugomba kumvanamo ku buntu mu byanjye urabifata ubihundi muntu, urumva ibyo ni ibintu ni amategeko y'ubujura bazanye, mfite iri tegeko ry'ubutaka ni itegeko ry'ubujura, mfite ntabwo ari itegeko ry'ubutaka, ni itegeko ry'ubujura ryo kwambura abantu ibintu byabo. Bo reka tugiye ku ngingo yacu ikurikiyeho, ari nayo ya nyuma
hari umuntu wanyandikiye ambwira ibibazo by'umuntu witwa Dr. Muvunyi Muvunyi Emmanuel ngo wakoraga muri heke ngire ngo uriya ngo baherutse kwirukana burundu mu bakozi ba leta kumwirukana burundu usiye kwatana buzima mpamvu bamwirukanye n'iki kibabaje kwirukana umukozi wa leta umurwego nka ruriya ukamusezera mu burundu mu bakozi ba leta ntuvuge n'iki muhoye n'ikibazo ariko ari umuntu wanyerereje mwibuka neza ko mu bamwirukana hari nyandiko zagiye zisohoka zivuga ko mu byatumye mu byo bamuzi ho bibi yaba yarakoze ni ibintu ngo yakoreye universite ya Gitwe aho ngo reka ndebe iyo nkuru kumezera iyo nkuru kunimeze universite ya Gitwe yayinjijeho ngo kugira ngo ICS avuga ngo kaminuza yabo ntiyujuje ibyangombwa faculty ya medicine barayifunga bo noneho ikintu ngo cyababaje cyane nuko ngo yavuze ngo wenda ngo ntabarimu bahari ngo bababwira kujya kuzana abarimu bo muri Nigeria kandebe universite ya Gitwe ngo bayitumye ngo yabatumye ngo uyu muyobozi w'inama nkuru y'uburezi ngo kiba ngo mabanga ya Dr. Muvunyi Emmanuel uyobora heki ku kibazo akomeje guteza kaminuza ya Gitwe ngo atangiye kumenyekana ngo ni nkuru yo muri 2019 mu kwa mbere muri 2019 ku itariki ya 18 z'ukwa mbere 2019 ariko iyi nkuru kwera ko ni umuntu wirukanwe burundu mu bakozi ba leta ntibanavuge n'icyo bimwirukaniye ariko muri iyo nkuru bagarutse ku kibazo yateje Gitwe ikibazo cyari giteye gite rero ngo uyu muyobozi ngo w'inama nkuru y'uburezi heki muri iyi minsi ngo arashyirwa mu majwi n'inzego zitandukanye nyuma yuko hamenyekanye amananiza atahwemye gushyira kuri kaminuza ya Gitwe imyaka ikaba imaze kurenga ibiri yarayibujije gutangiza faculty ya medicine Dr. Emmanuel Muvunyi azaryozwe igihombo cya miliyari imwe na miliyoni 500 yatangishije leta yatangishije kaminuza ya Gitwe byageze bite rero uyu muyobozi uyu muyobozi ngo twe muri rugari niwe yanditse iyo nkuru uyu muyobozi twe muri rugari twerura tukavuga ko adakunda igihugu na gato rugikubita yategetse ubuyobozi bw'iriya kaminuza yagitwe gushaka abarimu b'inzobere mu by'ubuvuzi bagomba kwigisha muri iriya shami bivuga ngo yabonaga koko ko iriya faculty cyangwa ishami ry'ubuganga ikenewe kandi igomba gutangira iki rero kaminuza ntiyaje kugishyira mu bikorwa kuko abo barimu yahise ibashaka mu buryo kugeza n'ubu hari abarenga 20 biganjemo abaturuka mu gihugu cya Nigeria igitangaje ariko kinateye impungenge nuko aba barimu bamaze iyi myaka irenga ibiri bahembwa kuko kuhagera bahise basinya kontra ndetse Dr. Muvunyi Emmanuel ategeka ko bagomba kuhaguma namwe munyumvire guhemba abantu bangana kuriya imyaka ibiri yose ntacyo bakora uhembwa make ahembwa miliyoni 2 ibi rero uko byagenda kose tutitaye ku byo Dr. Muvunyi yita amabanga nubwo hari atangiye kumenyekana nkuko tugiye kubigaragaza uyu muyobozi rwose inzego zose kuva kuri presidansi ya Repubulika zimenye ko agomba byanze bikunze kuryozwa aya mafaranga no kuzirengera kiriya gihombo akomeje guteza kaminuza urumva ko bazanye abarimu kaminuza bayangira gutangira kandi yarazanye abarimu barasinye kontra ibahemba abarimu ngo barenga 20 umwe ahembwa miliyoni 2 ubwo ngo bahomba amafaranga ageze kuri miliyari imwe na miliyoni 500 bahombye kubera uriya muntu wababujije ko kaminuza yabitangira kandi bafite abarimu bahemba baraho ngaho nta kintu bakora reka ndekere aho ngaho ibyo bibyo byose kaminuza y'Igitwe izamwibukiraho yuko yahemukiye habaye mwungu bwamanye bwizi cyane ashoka habayemo na za ruswa n'ibiki byose donc abantu bagendaga ngo bamusibye kwatera ibintu umuntu abarahagaze ariko urumva ko habayemo amanyanga menshi cyane reka ndekere aho ngaho wenda nitubona ibisobanuro bisumbyeho ku byateye iryirukanwa rya Muvunyi Dr. Muvunyi mu bakozi ba leta tuzabibagezaho ni ikintu giteye amatsiko kubona umukozi nkuriya yirukanwa mu bakozi bwa leta ba leta bakamwirukana burundu leta igahisha impamvu imwirukanye byaba se bamubeshyera bamurenganya yaba se ahubwo ibintu bamwirukaniye badashaka kubivuga kubera ko wenda bishobora gufata n'abandi bayobozi bo muri leta bayobozi bakomeye aho ngaho ni
ni na ni hurizo ni hurizo mbega nta wamenye impamvu ariko boro boro wenda tuzakira tubimenye reka tujye ku ngingo yacu ya nyuma kwihuta cyane hari ingingo ya hari ibintu umudamu utegeka Mineduc yavuze avuga ngo amashuri natangira ngo nta munyeshuri uzicarana n'undi ngiye nkibaza rero niba ibibazo afite ku meza by'ubucucike afite ku meza niba zibyari byo niba zi uburemere bwabyo ibingibi ndasaba ijambo yego yego ya mbere yuko tujya kuri uwo mudamu ministre reka ngira akantu mvugaho gatoya cyane ku byo umaze kuvuga kuri Dr. Muvunyi nta nubwo muzi nta n'icyo muvugaho kinini cyane ahubwo ni ibintu bitangaje kuko mu minsi yashize nabwo birukanye undi muntu ministre d'etat Isaac Munyakazi nabo ni muri ministeri y'uburezi sibyo ubwo rero bikaba bitangaje harimo uramva ko harimo rujijo hakabamo ni hakijya gwiki ni n'urujijo ariko bikaba biteye na nibazo byinshi aho kugira ngo bikemure ibibazo ahubwo bitera ibindi bibazo byinshi icyo ni kimwe ikindi yuko ngo igitwe uwo mugabo ariwe wabiteye uwo muvunyi Dr. Muvunyi ndumva ajya mfite amakenga kubera yuko biriya byitwe byahabaye bifite njye mbona harimo akaboko kanini cyane ko hejuru ikindi kibazo nakwibaza ko Kagame ari Mr. Intelligence none aneka iki nibyo nibyo atabineka kwazi kuneka akabamenya n'icyo abo muri opposition muri hanze y'igihugu barariye ibyo ngibyo kuko atabimenya numva rero ari ntabyemera ikindi akarengane ubu uraye neza Gerard uraye neza Gerard arafunze none arazira Dr. Muvunyi ndakeka hari impurirane z'ubugambanyi n'ubugome kuko iriya leta ifite ubugome buri gihe noneho n'abandi bakaba bagenda babusakaza ariko ni impurirane y'ibintu navuga ngo bituruka hejuru baba ari byegera bya Kagame baba ari bande ariko nge nabishyira kuri system Kagame naho ngaho bakaba ari nyine aba inkoni ikubisa mukeba bakomeza gutumbirira bakagera gute nawe bikabageraho niko nabibona noneho kandi navuga wavuze mbere nashatse gusaba ijambo ariko nsanga nishyize kuri mute ni buriya busambo bafite bukabije nakwibutsa yuko FPR kuko ni amabandi ibyo nibyo na chef wa mukuru nawe ni ibandi kandi n'undi yabyirutse ari ibandi ariko hakantu nakwibutsa ko urugero rufatika neza rugaragara ni uko Rujugiro bamugenje uko byamugendekeye pempo tutapfuye gashobora kuba abagize bapfuye amabanga tutazi ariko agiye hari ibintu yasize ndumva yari muri Ile Maurice asigira umugabo witwa Ndibwami avoka ati ibintu zanjye ngo hari procuration uzabicunge uzabigire gute ubifate neza aba mu Rwanda bavuga ko amategeko yemewe ko bafite baron bafite uzuko do metre usagara kunze kujya dusobanura ukuntu amategeko akora ukuntu bizeye byagenze gute baravuze ngo icyo bamutsindishije amategeko yabo ngo imitungo ya Rujugiro yaratawe ntabwo ifite beneyo kimwe n'abandi bantu bavuga ngo n'abajenosideri niko babita nge ntabwo aribyo mbita ko ngo bahunze bakaba bananirwa kuza gufata ibintu byabo byibuze ahubwo noneho bakavuga ko bazana bifata ahubwo bakabiha impuzamarira ngo z'abantu biciwe b'abapfakazi b'imfubyi ariko ibyo bintu ndibyifunga ni FPR narangije urakoze ikibazo cya buryo umuntu wese agira icyo azazira buryo FPR kiri kitwa imitungo no kwambura abantu byabo ibintu byabo indani ni ubujura kwikubira ibintu byose nabyo biri mu byo bazazira bari abantu kuko umunsi rubanda yahagurutse abarenganye bose bambuye ibyabo umunsi bahagurukiye cyarimwe ntabwo FPR izabakira rwose bo noneho ikindi nashaka kuvuga nuko igitwe ibyo bavugaga nibyo ni system n'ibintu birebire cyane bivangavanze ku buryo murabona ko faculty ya medicine barayifunze ngo ntiyuje ibyangombwa n'ishuri rya rihari risanzwe ritwa ngo SPG donc institut supérieur pédagogique nayo banyangiye kwitangira ubu ngubu muri aya masaha tuvuga ubiri kuri aya mashuri atazatangira baravuga ngo nibongere bashake uruhushya bundi bushyashya bwo gutangira kwa nka university urumva
urumva rero ko ni ikibazo, urumva ko niba mbere ya coronavirus byaragendaga bigisha neza nta kibazo, hagati aho nta kintu cyabaye, twaje muri coronavirus nta munyeshuri wiga ntaki, none se bihindutse bite kugira ngo hanga muri ngumu mbere mu kwa gatatu Institut Supérieur Pédagogique bayakoraga neza, faculté ibintu byose bikora neza, none bavuga ngo birahindutse bagomba kongera kwaka uburenganzira ubundi bushyashya bwo gukora, urumva ko ni umva ko amafakulte yose gitwe barayafunze ararangiye, nta ishuri amashuri makuru yose ararangiye barayafunze, mfite niko bimeze, umva ariko igitwe barahasibye muri rusange, ibyo bavugaga nibyo harimo akaboko karemereye. Reka tujye ku ngingo yacu ya irangiza, nabwira ko uriya mudamu avuga ngo uriya mudamu teka mineduke ngo amashuri narangiza ngo natangira ngo nta mwana uzongera kwicara n'undi, ni ibintu nge nabisobye ndavuga, ariko uriya mudamu azi ikibazo afite uko kimeze, afite ku meza. Donc ubundi murabona ko hari umuntu yavuga ati harimo scenario nka optimist, scenario optimist umuntu yavuga bigenze neza, mbega biramutse bigenze neza, nuko ari amashuri bira byuma by'amashuri bavugaga ngo bizuzura, byuma by'amashuri 2025 bizuzura, byose byaba birangiye kuzura wenda mu kwezi kwa 10, ubwo ntabwo bizuzura kubera ko ubu ngubu bigeze kuri 40%. Urumva rero kugira ngo niba baratangiye kunyuka mu kwezi wa 3 ubu ngubu bikaba bigeze kuri 40%, ngo amashuri ibyumba by'amashuri 2020 bigeze kuri 40% gusa, munsi ya 40% babyubaka, urumva ko hasigaye igihe kirekire kugira ngo bizuzure. Kandi uriya mudamu uteka mineduke navugaga ko ngo impamvu bituzuye ngo nuko hari ibicuruzwa ibikoresho byo kubaka bikenerwa biva mu mahanga, ndo ngo bitegeze biza kwa kubera nyine ibibazo bya coronavirus, ari ibikoresho bitaje kandi bikenerwa mu kubaka, urumva ko rero ikibazo ntago kiroroshye, kandi ndani bugande bishobora kuba hari ibyo bikoresho bakeneye mu mahanga, ariko kubera umubano mubi ntibajya kubishaka i Bugande, urumva ni ikibazo. Noneho ubwo rero scenario y'ubutimitse nuko ibyo byumba byose byakuzura, kandi biramutse byuzuye nkuko leta ibiteganya mu ishuri haba higamo abana 46, donc abana 46 muri buri shuri, biramutse byuzuye biriya byumba 2025, ariko ntibizuzura, murumva ko niba 40 bigeze hafi byose bigeze kuri 40%, urumva ko nako bizuzura bo none, ariko baranabeshya nta nubwo ari 46, biramutse byuzuye ntabwo abana baba ari 46 mu ishuri, baba ari 57, nabyo ni imibare batubeshya, icyo nicyo cyambere cyumvikane neza. Ikindi rero baravuga bati ngo umwana niba abana baziga ari 46 mu ishuri, kandi umwana urumva ko babiri ubundi bakwiga ari 46, babiri bicara ku ntebe, urumva ko haba harimo intebe 23, buri ntebe yicaramo abana babiri, abana bakari 46, urumva ko niba umwana azicara wenyine numva ko azaba mu ishuri agomba kuba harimo intebe zingahe 23, izo ntebe rero mu Rwanda ntazihari, nababwira ko mu Rwanda habura intebe 775 kugira ngo buri mwana abana bace kwicara ari babiri, harabura intebe 775. Kandi ikindi ni uko mu byo bavuga nta nubwo ajya bavuga intebe idaburu, bajya bavuga intebe, bavuga kubaka ibyumba by'amashuri ariko nta hantu batubwira, nta hantu haba bavuga intebe ibyumba n'ibi biramutse binuzuye abana baziga bahagaze, kuko intebe ntabwo bajya bazivuga, ikindi icyo ngicyo cyumvikane. Noneho rero ahubwo ahandi yavuze ngo nta mwana ngo uzemererwa kwiga atazanye agapfukamunwa, umwana wese agomba kwiga azanye agapfukamunwa, kandi mu Rwanda hari abana miliyoni ebyiri n'ibihumbi magana atandatu biga muri ekore primeri kuva mu wa mbere kugera mu gatandatu, urumva ko wenda buri mwana agiye agura agapfukamunwa ya stoke yabuze abayigura ya irimo udupfukamunwa hafi miliyoni 3, urumva twaba tubonye abakiriya aho ngaho, ariko rero umuntu akibaza niba abana hari imiryango myinshi mu giturage, abaturage barenga miliyoni 3 bananiwe kugura udupfukamunwa, kubera ko muri stoke bigaragaza neza ko hari abantu barenga miliyoni 3 batabashije kugura udupfukamunwa, kabe nazo mpamvu twaheze muri stoke kuko udupfukamunwa badukoze bakurikije umubare w'abaturage wabadukeneye, ubwo rero niba abana b'abaturage badafite udupfukamunwa, nako mu baturage basanzwe nta dupfukamunwa duhari, eske abana babo bazatubona, nicyo kibazo. Umuntu ufite abana 3, 4, 5 biga azabona udupfukamunwa kuko baha, nicyo kibazo. None se abana bazabura udupfukamunwa two kugenda ku ishuri bizagenda bite? Bazati ishuri bizagenda bite? Leta izatubagurira bizagenda bite? Izatubagurira se itaratuburiye ababyeyi babo?
mu miryango bavukamo nta dupfukamo duha bataratubahaye none abanyeshuri bazatuguriza ahangaha ni ikibazo harimo ibibazo byinshi biri uveri ariko imibare uriya mudamu atanga yo ni imibare iri ntabwo nahita ko ari ubutimisa ko ni imibare idahuye n'ukuri rwose kubera ko nta nubwo avuga ikibazo cy'amadorutwari nk'ubu bavuze ngo abana ngo baziga ngo buri wese yayicaye ku ntebe ariko ikibazo cy'amadorutwari nicyo gikomeye cyane aravuga ibyo muri refektwari ibibazo by'amadorutwari ntigeze babivugaho kandi nibyo bikomeye cyane kurusha ibindi byose ntacyo babivugaho ariko kirahari ikiri cyo ashobora kuvuga umuntu akakemera ni ukuvuga ngo haziga abana bamwe baziga abandi bekuza ni ukuvuga ngo biri abateganya bati abana b'umwaka wa gatanu mu gatandatu baziga kuva mu wa kane gusubira hasi be kwiga byo wenda bizakunda bafata abo mu wa kane no mu wa gatanu mu gatandatu basarangaje mu mashuri yose bagenda bicara mu ntero zo mu wa gatatu mu wa kabiri noneho ikigo cyose usanzwe abana bigamo ari amashuri abiri gusa ibyo byakunda ariko icyo gihe nabyo ntabwo wavuga ko sisitemu y'uburezi ikora niba higa amashuri abiri muri primeri wa gatanu wa gatandatu ariwo wiga kuva mu wa mbere kugera mu wa kane batiga ntabwo bavuga ko abana biga icyo gihe nanone urumva ariko baramutse bagiye kwiga n'urumaroma nk'uko abana biga kuva mu wa mirongo itandatu bose bagiye kwiga urumva kuvuga ngo umwana umwe azicara ku ntebe ye ntabwo bizakunda ririya shuri rwanda turaruzi aho abana biga ari mirongo icyenda mu ishuri abandi ijana abana mirongo irindwi na barindwi mirongo icyenda na batanu mu ishuri kuvuga ngo umwana ngo azicara ku ntebe ye ibyo ntabwo bizakunda rwose arabeshya uriya mudamu nasubire imibare ye reka ndekera aho ngaho mbaduko watanga igitekerezo cyawe tukarangiza amasaragi ijambo ni mbaduko yego nta byinshi uranyumva wewe ndakumva yego nta byinshi mbivugaho kuko ni ukwikikiza agaseka ariko ntabwo bitangaje bimeze nk'ibyo bajya bavuga kuri shomaje ku bushomeri icyo bavuga ku bantu bavanye mu bukene ibyo bavuga ku imibare y'aba batakigwingira ibintu byinshi bavuga imibare yabo usanga ishekeje kuko ntaho bihuriye n'ukuri ntaho bihuriye na realite nibyo bari kuvuga ntaho bihuriye na gatoya n'ukuri icya mbere navuga ntangira mu wa mbere sogondere mu mashuri yisumbuye kuko twari twatangiye twakerewe twatinze ukuntu natangiye nabyo byari bishekeje ariko icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki twari abana benshi twari mirongo ine icyo gihe muri karase b hari na a muri a hari bo nka mirongo itatu twari nka mirongo ine nibwo nize turi abana benshi cyane nta ntambwe nigeze twagira tungana gutyo muri mu mashuri abanza aho twigaga twabaga turi nka mirongo itatu makumyabiri na bangahe kuko twigaga mu gice cya mbere twigaga turi mu gitondo abandi bakaza kwiga nimugoroba ubwo mwarimu yigishaga rero abana nka mirongo itatu makumyabiri makumyabiri cyangwa makumyabiri na batanu makumyabiri na batanu gutyo ariko nta na rimwe twigeze twiga turenga mirongo ine none uri kunsomera yuko ngo bari kubeshya ko baza mu ishuri hazaba hari abana mirongo ine na batandatu cyangwa mirongo itanu na barindwi muri karasi mu cyumba kimwe ukuntu rero bazahana intera ukuntu bazirinda korona virusi n'ukuntu batazanduzanya biragaragara ko bidashoboka ikindi ntabwo njyana kure niriwe mbuga na menshi ni uko kurwanya korona virusi nubwo kagame ngo uriya mugabo w'inshuti ye utegeka OMS yirirwa amushimagiza ntabwo kagame ashobora kurinda abaturage abanyarwanda korona virusi ubwo bushobozi ntabwo afite uretse kubona atari cyo turi gushaka kuvuga turi buvugire wenda bya uriya minisitiri we w'uburezi icyo numvise ejo muri VOA ni uko ngo mu kwezi kwa cumi bashaka gutangiza amashuri ariko bakora bagerageza bareba uko babigenza ariko ntabyo bazashobora kuko nta bushake bari bafite nta bushobozi bafite n'amafaranga babonye ejo bundi ntabwo bayakoresheje mu gufasha abaturage kwirinda korona virusi urugero rwa mbere ni ukubaha udupfukamunwa cyane cyane nk'abanyamujyi nitabo niyo mvuga abanyamujyi abantu abakora kwa muganga abahura n'abantu benshi n'ibintu nk'ibyo ntabyo bakoze uretse kwirirwa bakanda abamotari bakanda abanyamagare abanyonzi bagira gute n'ubundi bakifotoza ariko ntabwo bafata ingamba zifatika zo kugira ngo abantu babirinde korona virusi ntabyo mbona noneho mu mashuri nabyo bizabahagama ntabwo bazabikwepa ahubwo abana bazanduzanya cyangwa nibatanduzanya banduzwe uretse ko abana batandura cyane cyangwa batanarwara cyane ariko nta bushobozi na bukeya yego n'ubundi rwanda twasanga dufite ibibazo ntabwo birirwa bitindaho
kuko turacukitse turi benshi tugize gute none Kagame yarabeshye ngo abana bigira ubuntu ngo bagira gute ibintu byinshi arabibeshya beshya ariko coronavirus izamwambika ubusa completely izamwambika ubusa imwerekana uko ameze ibintu byose ahora abeshya akabeshya ababise bakamufashamo n'abanyarwanda bakicecekera bakabyemera bakabireba bakabiceceka ariko iyi corona yo ntabwo izamugirira imbabazi izamwerekana uko yakabaye kandi ntashobora kusabisha niyo cogama azazana atazabihisha yuko bazamaza atabana bari hehe iki nibi nibi iki navuga wenda nayibagirwa nuko nagira ngo nibutse marigrele dictature zagiye zibaho njewe nahawe uniforme na UNICEF yayitanze mu gihugu cyose bene ngofero itugeraho iwacu ku gikongoro nahawe ibitambaro bya kaki byo kujya gushonesha ama uniforme ibyo bintu byari byatanzwe ku buntu na UNICEF icyo yaba mutemberezi sibyo mutemberezi nuko ari ministre wacu yego ariko nishobora kuba no kugihe kese nibuka neza ariko ibyo bintu nabyambaye twarabibonye ku buryo mu Rwanda hose mu giturage cyacu mu giturage kibisi baduhaye ibyo bintu nta ruswa nta wabigize gute nta wabisabye baravuze bati ni ibyanyu no ku maradiyo barabivuga barabitangaza nge narabibonye narabyiyambariye ndagira ngo mbivuge naho ariya mu Rwanda akantu kose karaza bakagasama bakagatwara biriya bisambo rero ntabwo bizashobora kurwanya coronavirus coronavirus kugira ngo uyirwanye uba icya mbere ukunda abaturage uyoboye ubajya imbere cyangwa ngo ubuhangana na virus ukajya kubabwira ukubaha amabwiriza nyayo afatika ugatanga ingero zifatika zigira ariko ukanabakunda iyo bakunda rero ubima agapfukamunwa sinzi ikintu kintu uzabaha sinkibona abo bana bazaza bambaye agapfukamunwa ese bazana kamwe gusa bazajya bambara kamwe icyumweru cyose bazajya badutiranya bazajya nk'uko bari bavuga ngo batira inkweto biriya bintu ndabona ari ibintu bitazashoboka kiriya gihugu muri makeya nk'uko wabivuze hari byinshi bidatunganye n'ibyo byumba niyo babyuzuza niyo byakuzura hari byinshi bitari badafite hari intebe ibikoresho by'amashuri bakenera amatuwarete n'ibyo byose niyo nabo bayaguye bayabonye ibintu byose abanyeshuri bakenera nabyo bitagira ibintu byo ku ishuri ishuri ni ikintu gishobora guhenda ariko ni ikintu kibanze abantu bakunda abaturage bakunda igihugu cyabo bitaho apana gufata abana bawe gusoka bari ubujyana amashuri ahenze ahambaye ikintu kirango mu buyobozi mwiza n'uwita ku banyeshuri cyane cyane kuva ku kiburamwaka ukajya mu mashuri abanza ugakomeza byose ubyitaho ibyo rero ntabwo bihari none coronavirus yerekanye niyo izatanga umugabo niyo iza kugira bavuga ngo tanga umugabo iyo bakoraga imibare batitanga abagabo urebe ko uverifya ko ari byo nibiriya niko bimeze ngenda bona bizashoboka reka turebe dutegereze ejo bundi bazatangira ngo amashuri turebe kuriya mudama zongera kubisubiramo ariko ndakeka yemereye nk'uko n'abagenzi be babanjirije bagiye bavuga benshi niko bavugaga yaba babinagwaho yaba ba ndabona mwe bagiye ministre w'ubuhinzi wa kera Jardine Mukeshimana abantu bande bose abavugaga iby'ubushomeri bo warateka kugatemba n'ibindi nuko nguko muri makeya ibintu byo mu Rwanda ndakeka hari benshi muri Afrika bari kubikemura neza ariko bakunda abaturage kandi bakoresha imisoro n'imfashanyo neza kandi paruma yaho ikora atari kira gishushanyo numva nabangejeje aho ngaho niba umbwire ngo sezere nasezera rwose ndashimira abaduteze amatwi kandi nkasaba imbabazi cyane yuko nakerewe ni umuhanga w'ibyuma bwangoye sinzi impamvu ubwo nizeye ko ubutaha bizagenda neza nkaba mbabwira ngo nakagaruka Imana ibahezagire koze urakoze cyane mbadugo nawe turagushimye cyane ko byashyize bigakunda ubundi nawe ngutegereje nyine bigitangira ko tekinike ntawe ujye uyizera nyine wakoze cyane waduha ibitekerezo byiza ubwo Imana iguhire Imana ibane nawe ubwo nizere ko nubona kanya ubutaha wazanyarukana none ukaza ukadusangiza ibitekerezo byawe ugire ijoro ryiza abanyarwanda badukurikiye bose turabashimye kandi mbibutsa ko ibintu bari gukorerwa mu Rwanda bagomba gushyira akabo kubera ko nibatagira icyo bakora abantu bashobora gukora mu buryo bwinshi hari n'ibyo ushobora kuresista kwa babyita abantu baresista ku buryo bwinshi ubutegetsi si ngombwa kubutuka si ngombwa kugira gute ariko ushobora no kwanga kugurira umuntu runaka ukagira gute ugatanga amakuru ukagira ute kurwanya ubutegetsi ushobora kubikora mu buryo bwinshi cyane
ubwo rero buri wese ashaka icyakora kugira ngo ikintu cyose gishobora kuzahaza buri butegetsi agikore kugira ngo tuzabone ubundi butegetsi buzima butazana ari amategeko acuza abantu bya umuntu n'ikintu buri butegetsi bushingiyeho ni ikinyoma daboro ariko ikintu bakunda no kwambura abantu ibintu byabo ibintu kwambura abantu ibintu byabo barabica barabasenyera bagira bate barabimura ku ngufu akantu kose barya hiye nakadahiye nyamuneka mwese mwikubita gashyi murebe ko twakukiza buri butegetsi bwose duharanire ko hajyaho ubutegetsi buzima bugira amategeko mazima abatari amategeko yagenewe gucuza abantu ibyabo nawe ubundi tumenye kurangara muzajya kubona buri wese ejo bazaba bambuye umuntu umwe bamwambuye ejo bambuye undi ejo bambuye undi uzasanga abantu bose byarabagezeho rero dushyira hamwe turi ibyo twakora imana ibahire mwese abadukurikiye turabakunda kuri radio itahuka mugire amahoro y'imana n'idwe kabagema ubategura ikiganiro cy'imibereho mbi y'abaturage akanakibagezaho ijoro ryiza kuri mwese kiragwa gahindura kinyi ibiganiro nanjye musubiza ko ntaganira n'ingari naho ye Ihuriro nyarwanda nyamigawe nyamamare bose iraganje intwaro yacu ni demokarasi tiganye bitano tutavangura nimucyo twigobo turitera vuba nidutete igihugu no kwitangize nibiriye mu iteme nihurukira mu igabano ntabago zikumye nambara ubumwe naje gusanga ariko buzatuzanira amahoro ahora Ihuriro nyarwanda nyamigawe